abadukurikiye bari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengera bwaryo, abadukurikiye muri mu mujyi wa Kigali, namwe nizere ko muri amahoro. Abadukurikiye ku mbuga nkoranyambaga Facebook ni BTN TV Rwanda, YouTube nayo ni BTN TV Rwanda. Ni umwanya w'ikiganiro ibivugwa mu cyumweru cyo ku itariki 12 ukwezi no kwa gatanu umwaka w'2024. So nitwa Ndahiro Valence Papi, bagenzi banjye nabo bamaze kuhagera muri studio za kabiri. Nikiza Jonathan, meze neza? Meze neza kamane cyane. Iyi mikoro meze neza cyane, urabona ko mu gashati k'amaboko magufi pantaro y'umweru mu isaha nziza, meze neza. Nta isaha suzi guteka ari nziza, nziza ni nziza nyine kuri njyewe. Ubundi se wayambara ukavuga ko ari mbi, wayambara se ubundi ukaba atari mbi? Burya ga umugore ashobora kubona arimo bari kuba ari we wabonye wakunze cyane. Isaha nziza cyane, ngaka ari mu nda akamenwa n'umwiru na nyirayo. Kera nta musaza wambaraga isaha. Ni ikoba, ikoba ni ingoma, kari mu nda y'ingo ikoba kamenywa n'umwiru. Akari mu nda y'ikoba. Kamenywa n'umwiru na nyirayo. N'umwiru na nyirayo. Cyane kabisa. Meze neza. Ngo nakubwiraga nawe nimba isaha ya uzi kari nziza bimenywe n'umwiru na nyirayo. Iyo ntaza kumenya ko ari nziza simana yambaye. Okay. Meze neza cyane. Aho ni amahoro. Wagiye mu materaniro ku munsi w'ejo? Ejo isabato yagenze neza, mvuye mujya gutemberanya gusura ibyaremwe. Isabato yagenze neza muri make. N'ubworozi ugeramo? Ubworozi nagezeyo, namaze korora inkoko. Inkoko zije zunganira ingurube cyane. Sinatinya kuvuga ko mfite ingurube. N'ihene bizabana gute? Ingurube ibiraro by'ingurube ibiraro bikawukwabyo. Muzitondere buri ingurube idashonje. N'inkoko irafagira, muzabe umwana iramurya ahubwo umwanya w'inkoko irarya. So yari umeze neza? Ndaho ndakomeye, ariko ntabwo ari neza cyane. Muri iyi minsi maze iminsi nzenguruka hirya no hino hatandukanye. Amafaranga warayabonye amezi, ariko nageze mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Katabaro. Aha ni mudugudu yakodesheje inzu ya koperative byihorere. Ntacyo mbivugaho uyu munsi, kuko wenda bishobora kuba biri mu nzira, ariko sindamenya. Wabivuze se ko mudugudu yakodesheje inzu ya koperative? Oya genda buri iki gatoya. Ariko bishoboye kuba usigaye ufite ibyo utinya nanga ukoreshwa. Ninye ibiki? Watubwiye amakuru y'umudugudu wa kodesha. Ari ukorera igihugu se n'utagikorera? Twese dukorera igihugu kimwe. Ariko baravuga ngo nubona umuntu ari gukora ibidakorwa ntuzagende ucecetse, uzamubwire. Kandi abantu benshi biriya batinya kubwirwa ukuri. Buriya kenshi nubwira umuntu ukabona ararakaye, uzamenye ko umushegeshe, umubwiye ibyo atashakaga kumva. Ariko ntabwo ntushobora kuvura igisebe utagikana ngo ukimarimo amashyira. Ntabwo bishobora ko cyakira. Ariko muri makeya n'ejo ni muri yatangiye kuzamo gakeka cyane, ariko ntabwo ndamenya neza ikintu ijwi ryanjye riri kuzira. Masamake yambwiye. Masamake yarya ninde? Ntabwo muzi. Ntabwo muzi. Ariko yambwiye ngo nzahagarare mu ngo hanze imvura irimo igwa, bundi nsama amazi aturuka mu kirere. Niwe wanara amazi aba ari salama. Nzahita nkira. Aba ari muri Migisha Nyagasa. Iyo ntaho wagiriwe na Jonathan rero. Oya. Nuri amazi uzahaturuka. Na Jonathan ariko yunze muri iryo nawe arabimbwira. Oya, abikubwira narabyumvise. Iyo imvura iguye ubundi uzeho amazi aturutse. Ari amazi aba ari umugisha. Icyo nzi ni uko irwa ry'imvura buriya ni urugendo rutari rutoye. Kuri urugendo rutari rucye, ariko se ari amazi ubuze haturutse? Ni mu kirere. Ni mu kirere kwandi? Ni mu kirere. Ariko hehe se kwandi? Hejuru yo mu kirere haba byinshi. Nyine mu ijuru mu kirere haba ndi? Haba ukwezi, haba izuba, haba Imana. Gahara se? Haba Imana. Ameze neza? Gahara wawe n'ujya utanga byarambere se? Ntabyo nsi papa. Ngatanga byarambiri. Aradukurikiye kandi ubu. Bazakufungana na. Ubwire ko ari umuntu. So nizere ko mumeze neza, rimwe mwasi mu kurikira BTN TV. Turi tariki 12 ni ku cyumweru, ukwezi ni kwa gatanu. Yababwiye ni umwanya w'ikiganiro ivugwa mu cyumweru. Tugiye kurebera hamwe ikibazo cy'umugabo witwa Materine wasesheje akagira n'ubwo asiza mu muhanda w'abaturage, mu nzira y'abaturage, akabasiga ku mpanga. Kumanga mu gihe ubuyobozi bwite bwa leta budushishikariza gutura neza, kugira ngo tujye twatura ahantu hadashyira ubuzima bwacu mu kaga,
tugatura hadashyira ubuzima mu kaga nyine hatafatwa nk'amanegeka. Uyu mugabo impamvu yaba ari gukora ibi icyaba kibiri inyuma ni ikihe? Nibyo turaza kuba tugarukaho. Turaza kureba kandi abakozi ba RCS birukanywe mu mwuga burundu. Ni inkuru twari kuvuganaho na mugenzi wacu Karine Jabo yari yavuganye n'umuvugizi wa guverinoma, ntabwo yabashije kuboneka. Niyo clip nayo dufite. Iyi nkuru uyu munsi dushobora kuza kuyisubika ntibibatungure. Naho Rubavu ngo abasigaje inyuma n'amateka ngo kuba nuko batera akabariro biracyari ikibazo cyo ngo tubiteye nuko abasore babo nabo bashakira mu birambi byo kwa base. Ese iki kibazo kiragaragara gute? Abagore bahariya mu nce za Nyagatare ngo babaye ndongora nitunge niko jeno tayo numvise arimo kubimbwira ngo abagabo barimo kwihunza barimo kwihunza responsibility. Ibi bintu byo byaba ari ibiki? So ngizo inkuru tugiye kuba tugaruka mu gihe kingana n'amasaha abiri. Namwe mukaza gutanga ibitekerezo byanyu munyuze kuri telefone, baraza gushyira kuri screen aho ngaho. Ndi kumwe na Muzungu Jeff umwe n'imirasano ku buhanga bw'ibyuma. Munyemereye tubanze dusome ku mazi, dutumikire abafatanyabikorwa tugiye kurerana indege y'uyu munsi. Tugaruke twanzika. Kigali Tents Tech. Abanyamwuga mu gukora amahema y'ubwoko butandukanye bitewe n'uko mubyifuza, nk'amahema atwikira imodoka igatandukana n'izuba n'imvura, akoreshwa mu birori nk'ubukwe n'ibindi bitandukanye, amarido yo muri tents, imitaka yo muri jardin na tents nziza zo kuganiriramo wakoresha muri business yawe, tutibagiwe n'ububiko bw'amazi buzwi nka bladder. Aho mu bukerarugendo namwe Kigali Tents ntiyabibagiwe, kuko tubakorera amatenti yo gukambikamo mu bipimo bitandukanye. By'umwihariko kandi tugusanira amahema yangiritse mu buryo bwa kinyamwuga. Dukorera Kimisagara kuri Kiliziya Saint Pierre. Waraduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri 0788 914 308. Kigali Tents Tech, we are the leading tent designer. Superflesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko, izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda, kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama, iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intracofits, iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara. Long time my sister, bimeze bite kumeze neza? Bite se. Ni sawa cyane. Mhm. None se, wait. Aka kamodoka ni kugendamo? Bro, mu buzima shari wawe niwe muntu mbabaje kuri isi ndetse n'abandi bantu bose ujye ha lift mu nzira. Urabona kuri imodoka yangisa? Eh. Ureba ni yawe. Nta kimwaro n'isoni ufite? Ndakujyana muri Alpha Garage bagukorere imodoka yawe iragaruka yaka, ndakurahiye. Burya ko kuwambaye neza anagaragara neza. Gahora rohesha agaciro imodoka yawe uyijyana muri Alpha Garage, kuko twumwihariko wacu ni ukugorora imodoka ndetse no kuyitera amarangi y'ubwoko bwose. Umukiriya ni umwami, no kubuha serivisi nziza byo twabigize umuco. Alpha Garage duherereye igikoni inyuma y'isoko. Ku bindi bisobanuro wakwifashisha nimero ziri kuri ekara yawe. Hesha agaciro imodoka ka yawe uyijyana muri Alpha Garage. Ndyo koko rwose buryo bwiza bw'umugore ni imisatsi. Icyo ni cyo bita kwiyitaho rero sasa. Ngiyo rero Oxygen Salon, igisobanuro cy'ubwiza. Nitwe tuza ku isonga mu gusokoza modeli zose. Dukora deredi z'ubwoko bwose, kudefiriza, gushyira vitamine mu musatsi, ndetse n'ibindi bigufasha gusigasira umusatsi wawe, ukabungabunga ubwiza bwawe. Ku bijyanye na manikire na pedikire, turayoboye. Dukora make-up z'ubwoko bwose kandi ku buryo bwa gihanga butamenyerewe mu Rwanda. Dusanze mu nyubako ya downtown muri etage ya kabiri ku muryango wa F2 nimero 36. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri nimero ubona kuri ekara yawe. Oxygen Salon, igisobanuro cy'ubwiza. So nyuma yo gutumikira badutumye turantiye iki? Tarani ngo niyo yahaye umuntu ra. Ariko kubera iki abantu benshi bafite umuco wo guhemuka? Umuntu ngajya kuvana akagenda kusanya amafaranga.
Nuhuhe mushahara utatunga umuntu? Mushahara se biterwa n'ugereranyije. Ushobora n'uburyo ufata umushahara wawe. Se ntabakozi baguriza bashebuje. Uziko mfite umukozi nakoresheje nimara dukurikiye. Akajya kuguriza. Nakoresheje umukozi ubahembwa afite icyombo mu mazi. Kandi mwarimo nari mwarimo nge se hari cyo mungira. Biterwa n'uburyo arihira mwene nyina wari visimeye. Gusa urambwira ngo umushahara biterwa n'uwo ari we. Uravuze ngo wari umushahara muto. Eh. Utakwica ntuna gukize. Umushahara burya biterwa n'uburyo ufata buryo umukozi wo mu rugo burya nibo ntanga urugero. Umukozi wo mu rugo ahembwa amafaranga 20. Ntanza kodesha. Ntabiryo agura. Iki nukuza gakora ayo mafaranga umuntu yakoresheje neza ufite ubwenge ntabwo yagukiza. Hari igihe shebuja we ukwezi gushira ari kuguza. Hari igihe shebuja kuguza ahubwo avuga ati nguriza kuri ya mafaranga nakwishyuye. Uvuga rero ngo uri umukozi wo mu rugo ntiwigire nka nyokobuja, hari abakozi bo mu rugo bigira nka banyirabuja. Nuno se uraza gukora kuri BTN wenda uhembwa 500 cyangwa 300. Cyangwa miliyoni. Urashaka kumera nka Hussein nyiri televiziyo. Ubwo uko ufata umushahara wawe, ushobora gufata umushahara ukavuga ati umushahara ngiye kuwufata nigurire igare zagenda mukana nje ku kazi. Wahisemo kano no uvugana na shobuja amafaranga iyo mumaze kuyavugana ntabwo ava ngo mpeba amafaranga make mwara yavuganye ahabwo wese ayo guhimbu yakoresha iki hari muri gize mbaza hanga hadukorana ngo ati kumaze imyaka myinshi hanga ukora hanga ufite iki wageze kuki ufite iki atangira kureba rasoreye nabwo ati ngewe ndi shobuja areba rasoreye ndi shobuja nakwirukana kuko ufite abandi bantu wimye opportunity yo kugira ngo bakire. Iri si byo siko bimeze. Oya ntago bavuga ngo nakwiruka. Nge nakwirukana buryo ngukoresha nkabona udatera imbere. Akwa mugani hari umuntu ngeze kubona ku mbuga nkoranyambaga muri ngo nukigama ngo ukoresheje umukozi wo mu rugo imyaka 20. Imyaka 20 unakora akazi ko utaranamuhindura ari basiye nangabe n'umuyeye. Nyine yakoze iki yageze kuki? Gusa ikintu cya mbere ni nabyo njya nkunda kubwira abantu mu kiganiro nkora hano kitwa tubimenye. Akazi wakora kose hatabo mu kwidevelopa ngo uve ku rwego rumwe ujye ku rundi. Buriya buri uko umwaka utangiye muzakurikire ijambo perezida wa Repubulika akunda kuvuga aravuga ngo igihe cyose urangije umwaka uricara ukavuga uyu mwaka twatangiye mfite iki ndi gukora iki ndakwishyura ndakwishyura okay Valerie ndakwishyura ndavangwishyuye papi yaba umutangabuhamya papi twatangiye akazi harije batangiye akazi waje kuri City Radio ufite moto cyangwa nta yari ufite. Twaje naje kuri City Radio nta moto mfite. Muraza kumbwira ko murya na bya ruswa. Uva ku modokari nakuva kuri moto ujya ku modokari ishaje. Uva ku modokari ishaje ujya ku modokari noneho wivani mu ruganda. Cyane. Utunga umugore ntange twapanze ubukwe turi kumanuka hepfo. Turi kumanuka tugitara kwagira amaferuje hari. Cyane. Urarunguye turagushyingiye ukoze ubukwe bwa hatari hano muri Sky Hotel. Ongera ko yagiye muri deka. Ufite abana bangahe? Ntawo barabana. Ntawo barabana. Ariko ufite abana. Cyane. Ufite n'umuryango. Cyane. Iyo ni iterambere. Ni iterambere ryo cyane avugira byongeye. Afite ibigo nguvugi limited, Sina Gerard, Eric Teke nibindi ntazi sijuwe nini? BTN. BTN. Nuvuga ngo abanyamakuru kuri BTN. Buriya bivuze ngo yazamutse mu ntera cyangwa yamanutse mu ntera. Buretse gato. Umuntu twabiserukanya avuga ngo big up. Biseruka dusaze muri itangazamakuru uriya muhungu biga abo ni abantu b'intangarugero inyankwereka abantu baje mu itangazamakuru bazi icyo bazi gushaka mbo ninde wundaza gutanga urugero se wa mwana isibi Alphonse Twahirwa ndabona aramukingiye ni big up uvuga ngo hari abantu baje mu itangazamakuru bazi icyo baje gushaka nabo Karinijabo se Karinijabo ntabwo ari cyane ko yakozere ibigo bitandukanye yagumye kuba oya ni cyane kuko ari CEO se ntabwo ari cyane. Ntabwo mvuze kubera ari CEO. Yani afite igikorwa cy'intashyikirwa. Oya icyo ni icyo tuzakigeraho. Njye naramwemeye buriya. Tuzakigeraho utaza kumena amabanga. Oya nta mabanga mena ari. Reba Tewo. Tewo wa wundi wo hakurya hariya Nyabarongo. Intyoze. Oya. Ukwezi. Ukwezi. Aho ni abantu bazamuka mu itangazamakuru. Reba Scovie. Pasteri kamamagara cyane. Reba Scovie. Abo ni abantu bazamuka mu itangazamakuru. Abo rero buriya baca umugani mu Kinyarwanda ngo utazi icyo ashaka atora icyo abonye. Ariko nanone iyo ufite intumbero y'ibyo ushaka kugeraho hari ibyo wirinda. Kandi ukaba ugendera mu murongo umwe. Ibyo rero biragufasha. So ibyo rero twese ni nacyo duharanira gukora. Ukoze ikintu ukabona nta mpinduka zibayeho. Hindura. Biba byiza wakiretse. Urahindura. Ngaye nguko rero ni
uko dutangiye ikiganiro ibivugwa mu cyumweru bya none nizera ko mumeze neza rwose. Eric Tech ati buriya nta mushahara muto ubaho, ahubwo biterwa nuko ubugena ndetse nuko ukoresha ku ruhande rwawe. Kandi mugani ujya gusoroma ibimusumba yihanganira nibigira gute bimutokoze. So ku wa gatandatu ni umunsi wa Pentecote ngo muzaze tujye gusenga hano kuri ya DPR hano kuri ya hoteli twubatse ndobese cyane. Tuzaba duhari twese. Niho se wimukiye? Niho muzasengera mwese? Niho tuzasengera mwese abantu muri ADPR cyane. Muzaba muri gutokesha abadayimoni ariko tira papi uyu munsi ni abantu bazajya koga muri la piscine bambaye ipiki bambaye ubusa ariko birari ntabwo njye nabikunze. So ngaye nguko rero nizere ko bagiye gusenga mwagize icyumweru cyiza. Rika tubanze tunyarukire mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge aho abaturage barimo gutabaza nyuma yaho umuherwe cyangwa se umujejeta faranga afashe umwanzuro wo gusiza mu nzira yabo. Itangaza bakora ati we mwebwe muravuga iki mucuranga ibyo mushaka ntacyo navugana namwe ibintu bitavuzweho rumwe mwebwe muraza kubyumva mute turaza kwakira ibitekerezo byanyu. Ubuyobozi amakuru mfite kugeza uyu munsi ikiba chantier ihagaze yo kwa materne materne naramuhamagaye numva ari gushaka kunyigiraho hatari ti zinaguhayizwe sinaguhayizwe kumera abaswa kimwe ntabwo naguhayizwe uhagarikiwe n'ingagara ingwe siri hehe imuhagarikiye. Reka dukurikire inkuru tugaruke mu kanya. Ubwo turatabaza nongeye kubivuga turatabaza dushaka no kurenganurwa turatabaza perezida wa Repubulika ndani wandi gutabaza kugeza ino saha kuko kugeza ubu ntabwo tuzi ngo materine ni igiki ntabwo tuzi n'icyo yishingikirije iri tsinda ry'umugirike mu iki nta na kimwe bakemuye ngiye ndabona harimo ikimenyane na ruswa ntabwo natinye kubivuga uko gihe barampananitse bashyira hejuru nawe ubwawe ntiwabona inzira ngo winjiremo. Amarira n'agahinda ni byose ku baturage batuye mu mudugudu w'Intiganda mu kagari ka Tetero mu murenge wa Muhima ngo nyuma yo gufungirwa inzira n'umushoramari witwa Materne Ndayisenga wafashe ikibanza cye akagisiza ndetse n'inzira abaturage bari basanzwe bifashisha ihamaze imyaka na Nyagateke nayo akayisiza abahatuye bagasigara bahanamye ku mukingo waciwe n'imashini yari irimo gusiza ikibanza cy'uyu mushoramari. N'abantu dutuye hano kuva muri 72 urumva 72 nanjye hano ikibazo hano ba nyira amazu agiye kubasenyera natwe ubwacu niho dusa naho turi nta yindi nzira ihari kuko inzira yari ihari yari iyi ngiyi kandi twari twarabyumvikanye ko inzira itazakorwa none twatunguwe n'uko bitwikiriye ijoro inzira bakaba bayitwiciye tukaba twabuze aho dutambuka. Rero ari ukuri twe dukora hariya dufite ibikorwa tuhakorera twabyize dusanga inzira zose zafunze nta nzira yo gucamo ihari kandi hari inzira yabagendwa y'abaturage bose bacamo. Ni ikibazo cyashyizwe ku mbuga nkoranyambaga ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali buvuga ko bwamaze guhagarika uyu mushoramari kugira ngo abanze akemure ikibazo cy'abaturage aho kuri uyu wa mbere habyukiye itsinda ry'abakozi b'umujyi wa Kigali imbere y'abaturage Materne ntiyahwemye kugaragariza abaturage ko nta bwenge bafite. Ibi byaje gutera abaturage agahinda ndetse Materne yizeza itsinda ry'abakozi b'umujyi wa Kigali ko hari inzira yasizwe n'abaturage ajya kubamurikira ingazi zamukwaho n'abaturage. Ibyo abaturage bavuga ko ibyo barimo gukorerwa ari iyicwa rubozo ndetse bagasaba ko batabarwa na nyakubahwa perezida wa Repubulika. Ibi bintu ntabwo tubyishimiye habe na gato. Nabo n'abayobozi bababwiye ngo hari ikiraro kiri hariya turababwiye ngo nibaze bakinyureho nk'abayobozi habuze n'ujya kukinyuraho. Mu by'ukuri twe dukeneye inzira yacu y'abanyamaguru apana y'ibiraro. Umugore utwite ko ari abagore batwite yanyura ku kiraro cy'ibinuza cy'ibiraro kibibaho. Twebwe turatabaza nongeye kubivuga turatabaza dushaka no kurenganurwa turatabaza perezida wa Repubulika ndani wandi gutabaza kugeza ino saha kuko kugeza ubu ntabwo tuzi ngo Materne ni igiki ntabwo tuzi n'icyo yishingikirije iri tsinda ry'umugirike mu iki nta na kimwe bakemuye hagiye gusenyuka imvura iguye ubu ngubu hasenyuka
yabakize mu manege none sho wenda ati none ge kandi ndi kwari bawo genda bona harimo ikimenyane na rusuko ntabwo natinye kubivuga uko giye barampananitse bashyira hejuru iwanje harimo depo y'imyumbati harimo ifimyoti nta muntu winjiramo nawe bwawe ntiwabona inzira ngo winjiremo icyo ni ikibazo gikomeye cyane imvura iguye iwanje hasenye ni icyemezo Materine adashaka kugira icyo avugaho kuko aganira n'itangazamakuru kugira ngo tumubaze impamvu yatumye afunga inzira y'abaturage dore ko atari nabyo byonyine n'isoko ryubakiwe abahoze bakora ubucuruzi bufatwa nk'ubutemewe bizwi nk'ubuzunguzayi nawe yacukuye umuruhavu rurerure isoko rikaba risigaye ryanamye ku manga bigaragare ko imvura iramutse iguye rimwe cyangwa kabiri abakorera muri iri soko nabo bakwisanga mu kibanza cy'uyu mukire cyangwa se bamwe bakaba banahatakariza ubuzima mu gushaka kugira ibyo tumubaza mu gasuzuguro kenshi yavuze ko ntacyo yavugana n'itangazamakuru ngo ahubwo mugende mucuranga ibyo mushaka mu rwego rwo kugira ngo abitubwire mu buryo bw'amajwi n'amashusho yashimangiye ko atagira icyo yongera kubwira itangazamakuru muri aya magendo byandikiye gutyo none tuvugisha nta kibazo yagenda uvugane n'abavugane byo nta mpamvu nta mwanya mfite nta mwanya mfite ariko ibyo nakubwiye abari bayoboye iri tsinda ry'umujyi wa Kigali birinze kugira icyo batangaza tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima Mukandori Marie Grace avuga ko ikibazo cy'abaturage kigomba gukurikiranwa ndetse abaturage bitarenze uyu munsi bagahabwa inzira bifashisha bataha ibyo baguhaye mu nyandiko nibyo ugiye kubahiriza ibyo bateganya hanyuma ejo iyindi timu n'ubundi y'umujyi wa Kigali izagaruka sibyo kuko barukisumbuye ejo bazagaruka bafatanye na timu y'umurenge n'iy'akarere kwiga uburyo burambye ugomba gukemuramo ikibazo cy'inzira sibyo nibyo se bavuze sibyo byanditse sibyo Materi bari kubyubahiriza hanyuma imashini ntabwo yongera gusiza n'aba badikanije nawe n'abafatanyabikorwa bose b'umurenge ari n'ababuze inzira bose n'abafatanyabikorwa b'umurenge badufasha mu bikorwa bitandukanye rero icyo twebwe nk'umuyobozi tuba dushinzwe ni ukujya hagati y'abaturage tukareba umuturage urengana ninde ararenganurwa mu buhe buryo ashobore kurenganurwa hanyuma abaturage bose babane mu mahoro mu mutuzo kandi ntawe ubangamiye mugenzi we turahoza kuko twebwe turi urwego rw'ubuyobozi kandi dufata ibyemezo kandi ibyemezo bishyirwa mu bikorwa yahawe inyandiko arubahiriza ibikubiye mu nyandiko ntabwo yubahiriza ibyo watekereza ku giti cye turamusaba kubahiriza ibiri mu nyandiko natubahiriza ibikubiye mu nyandiko ubwo inzego zirafata ibindi byemezo byisumbuye naho ku bijyanye n'igisubizo cyatanzwe n'uyu mukire cyo kuvuga ko itangazamakuru ntacyo ryakora ku kibazo cye ngo ahubwo bagende bacuranga ibyo bashaka umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima yanenze iyi myitwarire ndetse anashimangira ko agiye kumuganiriza mu mikorere n'imikoranire y'inzego ntabwo wasubiza umuntu ngo nimucurange kuko iyo ni imvugo itakwiye mu rwego rw'amategeko mu rwego rw'ubuyobozi iyo ni imvugo idakwiye nibaza ko n'uwaba yayikoresheje nizere ko yacitswe kuko ntabwo ari imvugo ikwiye kuvugwa no kubwirwa urwego ruri mu kazi icyo ngicyo rero arakigerwaho inama niba yanagikoze agisabira imbabazi kuko ntabwo ari byo naho ku kuba yarasize abacuruzi bakorera mu isoko ry'abazunguzayi ku manga ibi nabyo umunyamabanga nshingwabikorwa yagize ati nibaza ko inzego zafashe umwanzuro w'uko yubaka mille de stonoma ikarangira kugira ngo iproteje isoko kandi yahawe inyandiko imubwira ko kuwa gatatu agomba kuba yarangije kubaka mille de stonoma ari nacyo turimo kumubwira kwihutisha imirimo kugira ngo isoko ireke kugira ibibazo byakomoka ku biza cyangwa n'ikorwa ry'inyubako iryegereye abaturage barataka bagatakamba bagasaba ko bakagombye kurenganurwa ngo kuko n'ubusanzwe ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali busaba abaturage kuva mu duce dufatwa nk'amanegeka bagashaka aho batura hadashyira ubuzima bwabo mu kaga none uyu mukire akaba arimo kubashyira mu manegeka ku bw'inyungu ze bwite ubwo haragira igikorwa ku butabazi burimo gusabwa n'aba baturage ndetse n'ubuyobozi bukabizeza ko bugiye kubahoza amarira nihagira icyo babikoraho tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya cata BTN TV mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi ahaje kugira ubuyobozi ino scenario ubwo yabaga twashyize kuri Twitter inshuro ya kabiri tugaragaza iki kibazo n'amagambo yivugiwe na Bwana Materine Ndayisenga
avuga ngo mugende mucuranga ibyo mushaka. Ako kanya hahise hamanuka itsinda riyobowe n'umuyobozi wa nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge Ngabonziza Emmy, asaba aba baturage ko we na Materine barahurira ku biro by'umurenge wa Muhima ubwo hari kuwa kabiri. Abaturage bageze ku biro by'umurenge wa Muhima, Materine ntawe uhagaragaye, badashyira background y'ikibazo. Abaturage babanza kwibasirwa cyane ngo bavugira ngo kubera iki mwazanye itangazamakuru muri iki kibazo. Aha ndaza kukwereka amafoto y'umwe mu bakozi b'umujyi wa Kigali. Uribuka ko Materine bamuhaye raporo ya mbere akayanga, itsinda rya harimo n'umuyobozi w'umujyi wa Kigali nawe yagiye kuri uyu wa mbere. Umukozi w'umujyi wa Kigali ari kumwe na Materine acunga umutekano n'abanyerondo. Umukozi w'umujyi wa Kigali amukorera indi raporo yumva yifuza ngacungiye umutekano nandi n'umunyerondo. Aho ucungiye nde? Materine ni umukozi w'umujyi wa Kigali. Reka mbiherereze Jeff Muzungu kugira ngo nituza gusobanura iki kibazo tukisobanure mu buryo bunini deep. Icyifuzo cy'abaturage ni iki rero? Icyifuzo cy'abaturage ni uko bakabaye bahabwa uburenganzira ndetse n'inzira ntibanabangamire ibikorwa by'uyu mugwizatunga. Ariko nawe ntababangamire. Ni ikintu umugwizatunga adashaka kuvuga ko kubera akavuga ati mugende nk'itangazamakuru mucuranga ibyo mushaka. Ariko nabonye ari umunyamakuru wamukoreye mu ngatada avuga ati iki ako niwongere kuvuga ko ari umugwizatunga buriya ngewe buri wese urwego yaba ariho urwari rwose yabona amafaranga amuhaza mu byifuzo bye no mu kazi ke ka buri munsi. Buriya hari abantu kugira amafaranga kuko hari ayo mfite, hari ayo Yonatan afite, hari ayo Ndahiro Valence afite, kandi ntabwo yahagaritse gukora aracyakora. Amafaranga watunga yose ubangamira rubanda ntabwo nemera kuyakora. Ayo mafoto nayamuhaye Muzungu arayafite ariko Materine ni umukire. Oya ni umukire none si umukire kandi ngo burana ifaranga ni musima kwe. Impamvu ukuntu mvuga ari umukire muri ya singe nanjye wajya kubaka umujyi wa Kigali akaza gusiza nijoro abaturage bavuze umutekano, none uzavuze n'ingoma gusa uvuze ingoma byonyine umujyi wa Kigali ariko nubona imodoka ya inspection agahungabana cyangwa akajya kwihisha timumbwira ibyo bagiye gukora. Yego ariko niba banaza kanabasuzugura kanabati duhure ku murenge. Aha ngaha mbere yuko aba baturage bavuga bati uribuka ko umuturage yavuze ngo namaje ngo itsinda ry'umujyi wa Kigali ribakemuriye iki, arasubiza ngo ntacyo. Abakozi b'umujyi wa Kigali cyangwa itsinda ryoherejwe n'umujyi wa Kigali nk'uko kuri Twitter ya mbere bari babivuze naryo ryahageze ryabanje gusuzugura abaturage badashaka no kugira icyo bavuga uko bahamagaye itangazamakuru. Turacyumva ukaba uri kuvuga se ko Materine we ubwe afata iryo tsinda ry'umujyi wa Kigali mu mashuri aza kubibona ajya kuberekana inzira avuga yasigiye abaturage. Noneho bari abaturage birizaga ingona bamanuka ku rwego nirwo yaberetse none se rwego biremeye umujyi wa Kigali ko abantu banyura ku rwego aruberetse. Abaturage babajije itsinda ry'umujyi wa Kigali ngo nimutubabare namwe munyuriye kuri urwo rwego mutubwiye baruciyeho bibaruhiriza iki. None se ari nkanjye wabikoze tujye tujya in deep ari nkanjye wabikoze byangwa amaho wabikoresha igize ariko nanjye ubwo mfite amafaranga nagira wenda abantu bakuru. Oya sinjya numva ngo hari n'inzu bubaka bakari n'izo basenya. Ariko icyo navuga cyo ntabwo uriya mugabo Materine kugira amafaranga ni kimwe no kubahiriza gahunda za leta ni kimwe no kubaha abaturanyi bawe nabyo ni ikindi. Ariko umuyobozi w'umurenge yavuze ko ari umufatanyabikorwa n'umurenge se n'umurenge ariko reka tujye tubaze gitifu w'umurenge icyo abaturage bakorewe bivuze ngo abaturage batuyemo hariya baraguzwe yazo bazi nk'amahamagara kuri iki gikoresho cyacu cya gisirikare Mukandori muhamagare kanze ndebe nimero ye muhamagare muhamagare kuri igikoresho cy'akazi Muhima sector nimero wazibonye se
Muhima sector. Muhima sector. Buriya ndayirova nitsiko byagenda kose. Akazi uzakora kose nibyo uzakora nibyo uzavuga. Kibanzuriye ko nta muntu uri kubangamira. Abadukurikiye batuze ko hakanye bahamagare batubwire ku ruhande rwabo. Ese koko ibi baterine yari gukurira abaturage? Tunashimira ubuyobozi bwabashije kuba bwarahagaritse iyo shansi. Ubu ntabwo bari gukora. Ntabwo bari gukora ariko abaturage ntabwo barabona inzira. None si byo bimaze icyubundi kuba batari. Aka kanya imvura iguye bari abaturage. Ariko reka tubaze bari abiso uriya w'isoko. Abaturage babaretse guhamagara amazi mpamagara umuyobozi w'akare w'umurenge wa Muhima Mukandori Marie Grace kugira ngo tuze kumenya ni habari gani. Uyu w'isoko muhamagare cyanze kohereza umukoresha intuza rubarara. W'isoko? Ndega dukoresha rubarara buryo niyo byiza ari igihe umuntu ashaka kwigira uhatari twakoresha rubarara. Yaza kuguma tene cyagenda muhamagara inkoresha rubarara. Maze gukoresha rubarara ariko abantu bari baretse guhamagara. Mwimuritse guhamagara. Rikamanze w'isoko muhamagaza ingi tumubaze nimba iri soko bari basize bananitse ribaye ryarubatswe cyase umukingo warakoze. Baturage babihanganye babaretse guhamagara. So ku murongo wa telefone turi kumwe n'umuyobozi w'isoko ryahoze ry'abazunguzayi nako rikoreramo abahoze bakora ubucuruzi busa nk'aho butemewe. Icyumweru cyiza. Yego kuri twese. Twari tuguhamagaye turi mu kiganiro bivugwa mu cyumweru. Hari inkuru twakoze isoko rinanitse abarikoramo bavuga ko imvura iguye rishobora no kwisanga mu kibanza cy'umuherwe. Kuri ubu ngubu iri soko hariya harubatswe bihagaze gute? Harakozwe. Ubu harakozwe? Abaturage bamaze no kubona inzira cyangwa ntabwo mpaheruka ntabwo nabizi ariko mpaherukiye bari batarayikora. Ndumva usa nk'uri mu biro sore. Icyumweru cyiza. Papi ku murongo wa telefone ndi guhamagara Mukandori Marie Grace. Hamagara Gitifu w'umurenge twumve. Twumve. Nimba koko umuturage ari ku isonga ntabwo umusheje itafaranga yakagombye kubimusuzugurira. Nta nubwo nkeka ko materi wakagombye kuba uri hejuru y'umukingo abaye ari nyoko cyangwa ari mushiki wawe. Ariko umuntu bwaragiye ushobora nabo kuba nanika. Abaye ari mama wiwe ntabwo ari. Papi si uwo gusa ubangamiwe na nyiri amerewe nabi kuko asabwa amafaranga uko bwije n'uko bukeye agahinda karenda kumwica. Tubwire umwaka ayo mafaranga ninde? Hari abantu bari kunjena rwose sinzi ibyo. Tubwire umwaka ayo mafaranga ninde? Ngo ibintu bijyanye na ruswa hano mu mujyi wa Kigali biravuze ubuhuha. Halo? Halo? Ni Jeff yadukoreye nimba biri gukunda simbizi. Halo? Biri gukunda. Halo? Halo? Jeff waturebera ikibazo kuri telefone. Halo? Ego? Ego ye. Wiriwe? Halo? Ego? Halo? Halo? Arimo aritaba arimo mu bintu by'ibisakisaki. Baraza rikabanza babiha umuriro babitunganye. Halo? Wi? Muraho muraho. Muraho neza? Yego muravugana na Joseph w'i Rwamagana. Bo nkurikiye uwo mukire nabumvaga papi yavugaga. Si mu by'ukuri uriya muntu yagiye kubaka hari adafite autorisation de bâtir. Iki ni ikibazo cya mbere nibajije. Icya kabiri, ese abo ba injeniyeri baje, abo umuyobozi waje w'umurenge, uko biri kose ntabwo umuntu yajya kubaka mu murenge ngo atangire igikorwa atabanje kwerekana ibyangombwa afite bimwemerera kujya kubaka. Uko biri kose ku murenge hari umukozi ushinzwe imyubakire. Ese niba bahageze bo mu by'ukuri niba batagiye kunyura ku ruhande nta makuru bafite kuri uwo mukire ugiye kubaka? Turetse no kwishingikiriza ubutaka bwe cyangwa se imbago z'ikibanza cye ntizizwi, kuki bakomeza gushaka kugira ngo batinze gukemura ikibazo? Umurenge niba uzi neza ko ureberera abaturage akaba ari urwego, hakaba hari akagari, hakaba hari izo nzego zose, niba iyo nzira yari isanzwe irimo, niba bafite proof cyangwa se icyemeza ko iyo nzira igomba gusigaraho kandi imaze igihe, bo kuki basiga badahaye ukuri umuntu ugiye kubaka, hanyuma ugiye kubaka yubake aho agomba kubaka atagiye kubaka mu nzira? Murakoze. Mugani, iki ngiki ni ikibazo cy'abamwe mu bayobozi baba bashaka kuryanisha abaturage.
ntago mpamya ko umuturage yakagombye kuba atazi ikitegeko riteganya nubwo raporo ya mbere yanze kuyisinya. Muzuri niba ufite amafoto nayaguhaye, reba ayo mafoto. Ayabonye se ihamye ko yabonye hari ikintu umuvandimwe avuze urani hawe icyangombwa. Ikintu cya mbere ubuzwa kumena ibikoresho by'ubwubatsi mu muhanda. Bavuga umuhanda n'inzira yahabanya abantu baca, kandi kwirinda kubangamira abaturanyi bawe. Rero niba inspection yarageze hariya ariko muzungu nakwereka abaturage ukuntu bahanamye kugasi. None se ibyo umuturage avuze harane hari ubutegetsi, hari umuyobozi bw'umurenge, hari ubuyobozi bw'akagari, ongera ko na inspection y'umujyi wa Kigali yarageze. Inspection n'ubwire ibyayo kuko urabo insinge biriya se ikaza komeze ubanze urebe abaturage bazamuka ku rwego umbwire nimba yarasemeye we yahazamuka ngaho dekeraho nga ura muturage rwa tari kuzamuka ku rwego. Uyu muturage utaha muri iyi nzu aramutse bibaye ngombwa kasohoka ngaje hanze mu masaha y'ijoro agahanga ntiyaga kubita muri iki kibazo agatakariza ubuzima. None se yasu kuri umutekano buri urabona wese yayibona nguvuga ngo ya ariko nizere ko abantu batuye hariya ntawe ufite mu mwana abana barahari n'use batahaba batahaba se Jeff nakomeze urebe ko rya tari abagore barimo gusukwa abana bakina hejuru y'uwo mukingo singaba ari yase abari yase abantu bari hejuru rekeraho ngaho. Iyi niyo nzira urebye ongera ukina gatoya nkwereka abayobozi itsinda ryoherejwe n'umujyi wa Kigali bari bahagaze barimo kubereka ikiraraho kiri aho inzira yayisize. Dore ngaho abafite ubumuga baca hehe inzira yabo yayisize. Iriya tsinda ry'umujyi wa Kigali ni nko kwikina yongera mbisubire mu noneho aha ngaha nta nubwo bashakaga kumva umuturage. Iriya tsinda ryo ritumvaga umuturage se reka bagenderaga kuri mezire z'ibyo materi arimo kubabwira. Yavuze ngo materine yarakoresheje natwimvira abaturage cyane yakoresheje ubuyobozi. Halo ufite amafaranga simbizi ibyo nabyo ni kimwe mu bigize ibyaha. Iyo ufite amafaranga buryo ukoresha ukoresheje mashini yakodeshereza gusiza za guhanika abaturage. Halo ranje aravuga ati mwebwe abanyamakuru muravuga iki ko mugende mucuranga ibyo mushaka we uranga bw'ibyuma. Jeff dufashe kubanga bw'ibyuma twita telefone ibyo ufata umuntu ajya kutuzamura volume cyangwa se arabisobanukiwe. Halo halo yego turakumva. Ni mwanumva ongerejwe ntabwo tukumva neza. Eh gutyo turakumva icyumweru cyiza twese hamwe. Yego igitekerezo cyawe hanyuma igitekerezo cyane. Abo baturage ni ukurenganurwa kuko imvura yazamuye inzu zikihirika. Urakoze cyane. Yego ndabakunda cyane. Asante sana. Nadupinde yanini kanitabundi radukundira iki papi BTN TV R radukundira iki. Halo gabanya volume ya televiziyo yawe. Halo gabanya televiziyo yawe. Ego halo kamugire gutya ngo zirikire mu gishanga hiryo BTN. Halo halo tugire n'abandi BTN. Halo halo sisteme ya mwana ndi kubona nta sisteme rika babitunganye neza tugaruke. Halo halo yego wiriwe wiriwe neza urinde wiherereye he. Uravuga n'uwakenga donati noiza magana. Nakerekeza afite BTN. Halo halo yego halo turakumva neza. Halo halo mbona wumva va kuri televiziyo ubashe kujya kumana cyangwa ugabanye volume.
Allo? Allo? Oui. Wow. Bravo Neza. Benvenuto. Bravo Tuza. Bravo Tuza Chano. Bravo Tuza Chano. Tembea na Jesus. Bitin, allo? Mirwe. Mirwe Neza. Yego nibyiringiro Felix Kibangu. Eh. Kibangu mu karere ka Muhanga. Yego yego. Kibangu mu karere ka Muhanga. Turakumva igitekerezo cyawe. Yani uyu munsi kwashaka gutufata ku munwa gusara. Uyu washaka gutufata ku munwa gusara abantu atari gutanga ibitekerezo abari gani. Eh kandi bari kubuza abandi gutanga ibitekerezo. Bitiye nalo. Yego muriwe neza. Wiriwe. Yego ni kwa Emmanuel Magaga y'inkingi ya Mirambo. Nyamirambo hano mu mujyi wa Kigali Nyarugenge. Yego cyane. Yego igitekerezo cyawe? Nagira ngo nsuka nibura n'uvuga kuri icyo kibazo. Mhm. Ejo narahaciye. Mhm. Maca hari abo ngabo bo mu mujyi wa Kigali. Mhm. Uca hari abo. Ari marabi uwo mugabo ngo ni umuherwe ari marabi butanga umusanzu atanga na mitiweli atangira abaturage. Uwo mu materine. Materino mukire rwose wateje ibibazo. Eh. Ukibaza niba abantu igituma barwara kugira ngo uzamitwere yabishyuriye zigira kaba azikoreshe. Ubwo azana bacukuririmbire. Eh, ubuyobozi bwo bwa. Ubwo urumva niba umuntu ateje ikibazo kugira ngo uzamitwere yatangiye abaturage zigire rore kwa muganga. Eh. Abatura ubwo ubuyobozi bwo ubushishozi bwashyizeho n'ubuye ikindi n'abaturage nabo tujye tubagaya nabo niba hari isibo hakaba umudugudu hakaba abashinzwe imibereho myiza y'abaturage mu mudugudu kuki bo badashyira hamwe ngo bagaragaze ikibazo kitaraba umurengera nk'uko ku buryo umuntu arinda ashyira urwego ahantu abaturage barenze imwe bazanye yarazanye mashini saa sita z'ijoro ikibazo abayobozi babishimira inkunga bakira y'umukire umwe ariko bakirengagiza abakene barenze umwe batunze muri uwo murenge se uwo materine n'uzaba mu murenge abandi bimuke bagenda mbaze nkubaze icyo nacyo rero n'imbaraga nyine z'ubuyobozi tujye tuvuga impande zombi ari umukire ni ikibazo arabamuha ibyangombwa byo kubaka ni ikibazo urakoze cyane urakoze namwe tunava kuri ikibazo umujyi wa Kigali twite rika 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 Jeff atwereke ya mafoto ndizera ko na ministeri ministeri aduko ministeri w'ubutegetsi bw'igihugu aradukurikiye none none umujyi wa Kigali nzi ko badukurikiye byanga bikunda kuko iyo saa sita igeze ku cyumwe ntago bicara hamwe baradukurikira nimba kuko abaturage batangiye gufika umujyi wa Kigali ariko ntacyo umaze ntacyo wabamariye kufitaho uhingamira ubugamo ibyo byagombye kureba imbaraga ese umuturage ari ku isoko aba bakire mu buyobozi abari abafatanyabikorwa ku buryo umufatanyabikorwa ugaho noneho ukamera nka wawundi uvuna umwe hakongeza undi ariko aho kugira ngo ngi witeka azamubukire nk'ubu yabwihoreye mwaburike kuko byanga bikunda nimba umujyi wa Kigali urebera abaturage bose b'umujyi wa Kigali materine ntabwo ari kamara kurya kubuza abantu batumizwa ku murenge ku wa mbere bavuga ko buriya ngo nta muntu n'umukira adafite ababangamiye nawe sije ugira ababangamiye urabatsikamira ukongera ukabatsikamira birakwiye se nawe ujye ubabangamira se oya nge ntago ufite ibifaranga byinshi ujye ubabangamira reka tubaze gitifu umurenge bamuyimase icyo abaturage babafashije mubaze mukanduri naho ubundi ntabwo numva ko ibi bintu byakubwira yuko niba umuturage ari kwisunga niba umuturage wa Kagame tumwubaha kuki mu kinzira niba umuturage inzira nimba ari kwisunga mu itegeko nshinga ni ibintu byanditswe umuturage ni umunyagitinyiro eh none uhora abakiri none tekereza uyu ubaye materine nkuriye muturage uri hejuru abaye ari inzu yawe ihari wayishyiramo abana bakaryamo bagasinzira Jeff twereke ayo mashusho muri anababwiye impamvu bakiri mu Rwanda batagitindana amafaranga nuko abenshi babona mu manyanga abandi bagahemukira abaturage buravuze ngo materine yayabonye mu manyanga buriya yabonye mu manyanga kuko nta muntu abonye amafaranga uri sage ushobora gukora ibintu nka biriya biri bizarre ariko se message wabonye ngo yukuntu ngo mukuru we ngo ni iki ngo n'abana be barwaye bwaki gutyo gutyo materine wege oya ako ntaga risa oya babi mbabarira garisa ko ndimo gucuranga ibyo ngiye ncuranga se yabimenyetso bihari ibi wahamagaye mukandi abana bo muvandimwe we barwaye bwa kiza kimisagara bo ntibazi gukora se
bazaje gushaka yabo kareke nayo nyamuno zaba mubi nyamuno zaba mubi mubari mwarambiye ati ibya materine ni mubyihorere ufite ifaranga ntacyo adakora nyine no mufatanya bikorwa uzarebe ko gitifu akagari hari ikintu yavuga kuri kirya kibazo bitewe n'amafaranga aba yarariye kugira ngo azakinga ikibaho yego sibyo birakwiye unzashaki ubifaranga ngura abaturage nyine ndugamba honda gura nago iki kibazo cyagagombye gukamagazwa munya ku ba president wa republika abaturage mu bwabo umujyi wa Kigali wakagombye kugishyiraho umucyo nimba nta masamacha biri inyuma ariko nta mwana twagiye gukorera inkuru hakurya hariya za jari umuyobozi wa kareka gasaba unyije atubwira ati kibazo ngiye kugikemura ngiye kukigira cyanjye hano hakurya jari twakoze angaha umujyi wa Kigali ukavanga ngiye kukigira cyawo ari umuntu urageraye numwe wawe ni utafite hanyura se wawe udafite hanyura nawe imenye ushoze nk'iki ari umugitifu w'akagari nabwiye wawe ndi ngo ubangamwe n'umukire witwa witwa rwa ngo general rwarakabije atariruya utariruya ritadi ura musaza umugore wiyise ngo general rwarakabije ngo abuzaje ari umugore witwa general niko yiyise ahunga umuntu arafunga inzira abantu bariba mudugu ni ikibazo nange nashobora gukemura wenda niko yitwa ariko ikintu kibabaje ni kimwe ubuyobozi buti mutanga amakuru ku gihe ehe bayatanga ni kimwe bukongera buti umuturage kwisonga icyagatatu noneho nibaza nkavuga ngo bamwe muri abo bayobozi bakunze abaturage oya ni imishahara bakunda akunda umuturage se kubera iki uzi neza ko mbere yo kugira ngo umuntu yubake iyo ari umuhanda hari metero zagenwe zisigwa iyo ari inzira hari metero runaka zisigwa ni ibintu bizwi noneho umukire waraje yigabije n'ubutaka bw'abaturage afashe inzira rusange arayisijije ibikorwa bya bamwe na bamwe arabihagaritse utinya umuntu ufite amafaranga rujya gushyira muri cyavi akagufungiramo akakwirukanka utinya umuntu ufite ibifaranga ariko hari umuntu ufite inzu nawe yaravuze ngo ikoze ikosa ngo nta handi hantu uca ngo uhite no gupirikana kwa kaboga direkite ntabwo uri buca kuca muri burigade ngiye bigenda n'amagare igihe bazafata bakampirikana bazakuyora oya ariko buriya ibaze wampirikanye kwa kaboga turi mu gihugu kigendera ku matwi hari umuyobozi umwe nabwiye naramubwiye ariko numvise uburyo ari guca ibubanza ndamwumvira akajya hirya akagaruka hino akarambura igitabo ntasoma kongera agasubiza urupapuro ndabwira ariko kubera iki mu nzego z'ibanze haba amakoperative dushyira oya ngo ruswa byo yaravuze ubuhuha ni kubera iki hari umuvandimwe w'umunyamakuru mugenzi wacu udukurikiye hari umwe mu bayobozi ufite ikibazo ugasanga nyine akugira ngo uhite ku muturage kandi ugomba kurengera umuturage urimo uragenda ufite ibyo ari kote uri mugenda wambika mugenzi wawe ngo hatagira ibimenyekana ariko hari ikintu nibaza haba harimo gukemura ibibazo bamwe mu bayobozi bo bakoze handover na bya bindi by'amabi nabyo bakorana handover akavuga ati babafatanya bikorwa muzakorana neza uzabaze umushuti wawe nindi wa mushuti wawe mbabarira zamubaze yakora ndagusabye mbabarira muzu hari mafoto y'abakozi b'umujyi wa Kigali bari mugayegeni barimo kwikorera raporo zindi urayafite yaba ntayo ufite reka twumve umuturage umwe twigendere halo tuve no kuri materine ku materine ntabwo ari topic halo iyo famiye ntiwongere kwitaba we papi yaba ari njye witaba gusa bari kukumvira kure halo ntabwo cyancanze halo halo yego naho neza naza kugira gutya mirenka wa muntu hari umuntu wagiye gukora imibonano mpuzabitsina ahita akora mu kirwanisho kindi yego uri mu kare ka Rusizi uri simbere rwa ngo mu Bugarama uruganda rwa simbere rwose rwarabishyuye oya aho ni ikibazo nari mfite uruganda rwa simbere rwemeje kubona kilometero 500 yego abantu basigaye inyuma rero tumaze imyaka itatu nta muntu wubaka inzu zatuguyeho twarabajije ubuyobozi butubwira yuko metero 500 gahunda zizakomeza ariko akarere kacu ibyo yemeye ku itangazamakuru ahagarye ashyira mu bikorwa sasa rero reka tuguhe nimero z'umunyamakuru wacu uherereye Rusizi yego aba ari we witabaza kuko twe turi hano kuri hedikota yego noneho muhamagara umubwira ati inzu ihawe no ku kazi wanyu ni 0787 0787 ntabwo ari 0787 oya 0787
wazimaye mu gikari ibyo bintu bigiye kudufata ikiko karindwi kane ah umuntu sinzi ibintu harimo nawe yego nabirangije 10,663 iyi mibare muhaye urarenga yego alo yego yego oya ntabwo bijya bikunda ibi ngibi hano iwacu bitiye nalo yego wiriwe za mu ijwi ryawe ariko rijye hejuru byuka igitekerezo cyawe urinde uherereye he nyine urinde uherereye he igitekerezo cyawe Ara n'amafaranga hehe suri kuvuga amafaranga hehe Bahe sare ndirwa mugana Sawara koze Allo Yego Yari kwimbira televiziyo Ntabwo waduhamagara wiyumva ngo bikunde Ntabwo waduhamagara wiyumva ngo bikunde ntabwo bishoboka Banza ugiye kuri ya televiziyo yawe BTN allo Allo Wi bitwa komeza niko ntazi byere reka muvandimwe reka dusuze umuvandimwe Zakaria Zakaria aradukurikiye aradukurikiye arambiye ati mwiriwe neza papi ibijyanye n'imyubakire ngira ngo bifite umurongo ngenderwaho kugira ngo hatangwe ibyangombwa byo kubaka umuturanyi ahabwa metero eshatu bibaye byiza mubonye igishushanyo cyakozwe n'umutekinisiye uko giteye kuko hari gihe yaba azabakorera umuhanda umuhanda ugera mu ngo zabo ugasanga abaturage baba barihuse kuko byasabye kubanza gusenya ibihari kugira ngo hategurwe neza ega Zakaria ibyo uvuga nibyo ariko ikibazo gihari ni ikindi Zakaria azi hano mu cyafu uko ateye ubundi reka tumusobanure aruca hano munsi rusengero rwa DP ya Muhima hakabamo n'undumanuka uyunguka muri provi hariya ari nawe yasije ikibazo dufite rero ni ubuhaname yayanitse kuko nubwo wacira umuhanda ruguru hari ahantu arajya kwishyiraho rwose kandi mamye ko iyaba afite iki gishushanyo koko azanakorera abaturage umuhanda ntabwo yari kuyifata ngo yiminanture kwitangazamakuru ngo mugende mucuranga ibyo mushaka oya nta nubwo yari kuba birimo no gusuzugura abaturage birimo no kubasiga ku ruhavu rurerure nka ruriya ngo biriya ngo nakaninura kiharya akaminura muhini ufite amahane wakugira nka meya w'umugi ariko teke wajya gufunga ntuzi uyu nguyu ubundi matera ni ibintu yakoze yakagombye kuba afunzwe ese ko ibi ni ubugome ndengakamere Zakaria atarabikorera abaturanye nabo si umukire ndayiraka Zakaria ze Zakaria ntabwo umutima nk'uyu Zakaria ari inyama y'Imana nabana akoresha bose nabakiri niyo kikubwira umuntu ngo nta muntu umukorera adafite nawe nagiye yo singuru mbarira yakonda ukabona umwana yinjiye muri ntuza cya kimodoka cyiza cya vigo arakikase ari gukivimbiramo urabyumva urumva ni umukoresha mwiza ufite n'ubumuntu ariko nk'uyu materine batubwira umuntu yakijije nta muntu yakize uyu yakize umuntu ariko se baba bana ariko ngiye yaragiye kunyiza ariko wamuhamagara sha tukamenya ibyo yicyo yita duhamagara imateri oya mwihore yavuze hariya ko ntacyo ashaka kuvuga mwihore waretse nka mama oya mwihore twamuhaye akanya ntiyagakoresheje niyumva ko hari twagombye kuba twamuhamagaye ngo tumupfukamire azajye muri Rwanda Media Commission atange ikirego nzakitaba ateri ni bikise ni ukuvuga ngo materine ngiye nkwifatiye ku gahanga nimba udakunda abaturage gari aba Kagame n'ab'igihugu cya Kagame nawe materine uri mu baturage ba Kagame kuki ubangamira abaturage bandi ba Kagame kubera iki ese umujyi wa Kigali wo kiriya kibazo ko ari toto warakirani ariko muzungu yamfashije akakwereka iyo foto umujyi wa Kigali mwereke ikiri inyuma y'ibi ngibi mugane abo baturage bavuga ngo hari ikintu kibiri inyuma hari ikibiri inyuma ndetse nimba nta kibiri inyuma ino raporo yagiye gukorerwa mu bwishyu hari raporo nyabaki ariko kuba mugane ateganya gukora inzira muhima hamwe utuntu tw'amakirikiri twinshi muhima nigeze njye hano mwe nagiye gufata amasamaki noneho hahandi noneho uretse gato mbabwire akantu kabayeho karanyuma matari namaze kubona ko ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali buhageze uribuka ko hari imodoka yari haparitse hariya yuni nawe bafitanye ikibazo avuga ati nanjye mfungiye ibikorwa yategetse ka tripiraringi igenda iteruye iyo vewe utijugunye hepfo
Materani abwira abayobozi ngo ariko nkaho mwakamvuganiye n'amafaranga yanjye mwari abwira abandi bari ari ese koko bandi yabwiraga bari ntabwo nzi ni ijambo yivugiye aho mu ruhame bandi bari amafaranga abo yavugaga simbase abagombye kumuvuga niyo mpamvu ya tsinda ryaje ukabona yigize nk'abantu bagiye gusenga kandi bagiye gusenga ariko je bereka ibyo tsinda ukuntu giteme wagira ngo bari gupima metero ushaka ikibanza nta n'ikindi ega bakiri saba barangije baragenda bicara muri vigo rwose bahegama abakiri izi modoka muzika ziba zanyweye aya mazutu yavuye mu misoro yacu mwarangije dore materi bese gaturi materi nabwira abaturage dore wabaye wabonye inspection hari Doresha. Doreto. Mwikundi basha. Babana. Noneho Jeff azo kwereka ko materine bwira abaturage ati mwebwe ntabwenge mufite. Oya ntabyo yavuze igenda. Ndamwe ngadakaza. Iyo jwi surarifite. Iyo jwi urarifite. Niki? Urarifite iryo jwi. Ariko ngiye ukeka. Je bakinira ko ka video. Buretse gato nkwereka ko materine ababwira ati mwebwe. Ah, ni ibyo wimagine. Muri ba nibyo ni imagine? Ama sibi harise. Materine azakugonga. Urabihe. Ngaye zansanga ibindi bigize simbise abonye materine harangu ryari isoko reka tumuhamagara ariko ngo reka duhamagara materine kumamagazi yanyanyarya materine muhamagari oya mureke oya muhamagari reka mumureke muhamagari materine ngo twumve bya terine terine si muhamagari shahiri ni mwene wanyu ngwiza tunga niwa handi yanisara cyayigira ariko arigira mwiriwe mwiriwe materi nitwa Eric Nshimiyimana ndi mu kiganiro ibivugwa mu cyumweru ndi mu kiganiro ibivugwa mu cyumweru ndi kumwe na Ndairo Valence Papi na Nikiza Jonathan abasesenguzi ndi kumwe na Nikiza Jonathan na Ndairo Valence Papi kwari turi mu nkuru yakorewe nyabugogo hari yaho wari ufite ibikorwa by'ubwubatsi ariko abaturage baduhamagaye baribaza ese hari icyo wateganyirije aba baturage kuzabaha inzira ya bakoresha kugira ngo bagire mu ngo zabo hari abaduhamagaye bati ntabwo ibikorwa birimo birakora ubu nta byabaye bihagazeho gatoya ariko se kw'abaturage impamvu yavuze ngo ajyanze kugira icyo atangariza kuri site nyine hari abaduhamagaye baravuga bati kubera ko ibikorwa byahagaze hari icyo muri guteganyiriza abaturage kugira ngo babashe kubona inzira ni watubwira uko bimeze tugendeye ku bitekerezo by'abaturage natwe ubwacu hari uwaduhamagaye aravuga ati si ubusanzwe ko umuntu aba afite igishushanyo mbonera cy'inyubako igiye kujya aho ngaho ndetse hari n'uwavuze ati hari metero umuturage asigirwa kugira ngo abashe kubonamo inzira igera iwe abandi bati uriya muntu ntabwo umuntu afite inzu yarazihananitse ndetse niba hari n'abafite imiryango hari ahagwamo umwana akaba yavunika sinzi rero niba wenda warabikoze wabanje kuganira nabo kugira ngo wenda ubahe iyo mesaje y'ukuntu uzabaha inzira bakagira mu ngo ariko Eric kameze nk'unone wamarira ikibazo nyirizina kigiti uko giteye yego mba materine mubaze Materine ngenda naguhamagaye ni mu kiganiro ngaha ni washaka ko twumvikana ahubwo numva abantu bazabagenderana bakiye banyamakuru mu banyamakuru nyine urumva abantu kugenderana ni ugomba kuba hagati muturanye n'undi ariko Materi kuri umuntu w'umugabo tumwubaha cyane ni gute wafashe imashini ukajya gusiza nijoro utabwiye abaturanyi bawe utabwiye iki bikagera ubwo bamanika mu kirere nk'uko amashuri agaragara ahangaha waba aratekereje ko ari abaturanyi mugiye guturana k'umuturanyi ari inshuti y'agahato Aba baturanyi se wabara babwiye ko ugiye gusiza
wabara wabwiye ko ugiye gusiza none bakaba barivumbuye kandi wari ugiye gusiza babizi cyangwa ko wabwiye ko ugiye gusiza none se yo wabwiye ubuyobozi kuri mu kazi kimwe cyaje cyari kimwe ubwamakosa nabi ubuyobozi noneho ubuyobozi nta makosa bufite ubwamakosa nabi buturanye ubaka ubwe akamara yatize igihahita amara uwo baturanye yajya gukurayo yajya gukurayo yubaka nawe yajya gomba kubaka ya kubaka ibye bagasakuza ubundi wese yubaka yisigira inzira ntabwo ntabwo ajya guprofita inzira ya mugenzi we ariko se ubona byari bikwiriye ko nayo bariya babambagaye ngo bakorere ikiganiro we kuki yubaka yatisigira inzira kuki utamaza gukira yubaka kuki nta nzira wasize inzira bari bafite warayishijije ku mwana inzira bari bafite nubwo ari ntoya wowe warayishije urayinaganika oya iki ni ikibanza cyatwashye ntabwo materi ibikorwa byose umuntu yakora twashije ikibanza cyacu ntabwo twashije inzira halo twashije ikibanza cyacu ntabwo twashije inzira nyine ibikorwa umuntu yakora byose erega inzira ni itegeko ntabwo ari ubusabe ntabwo ari feva gusiga inzira ni amabwiriza duhabwa buri wese agomba gusigira inzira mu gihe ufitiye abaturage kuba rero we yarubatse mbere akamara ariko inzira ihari n'ubusanzwe ntabwo bivuze ko nawe wajya kubaka nurangiza ngo nawe umareyo ubutaka bwawe noneho wowe ukaraza usigaho n'ubuhaname bungana kuriya ariko natwe twari tuhafite amazu kandi uyu munsi uje ukareba fondasiyo y'amazu aho iri andi ariyo erega yabivuze neza ngo ibyo ni uruhare rw'ubuyobozi uje ukarango fondasiyo y'inzu twari tuhafite ni iyingiyi ukabaza ngo ku fondasiyo ko yari iyi ubwitira muvuga nk'amwe abaturage ni iyi nk'umuntu ufite ibikorwa hariya ni iki uvuga ugiye kuhakorera nk'uko wavuze ko biri mu nyigo kugira ngo bariya abaturage mubane neza kandi bongere babone inzira igera mu ngo zabo inyigo nyine inyigo ikorwa n'abantu bafite ubumenyi ariko nawe urabigiramo uruhare uruhare rwanjye ni ukubishyira mu bikorwa inyigo irwa n'abafite ubumenyi n'uburyo ki igomba gukorwa mu buryo buri sawa hanyuma yamara kuba ari sawa igashyirwa mu bikorwa twizere ko abaturage bagiye kurenganurwa bakongera kugira uburenganzira ku nzu zabo ahubwo abaturanyi mbere y'uko babahamagara bagombaga kuza tukavugana njyewe wowe kuki utabavugishije mbere yo kubikora ibyo nimwe mu bahinzira bagombaga kuza nk'umuturanyi bakambaza bimeze bite ko inzira tubona itameze neza si ukubahamagara rero nko kurengera nko kurenga urumva zimwe mu bahinzira ariko cyane cyane biragaragara ko uyu muturage agaragara ko yarenganyijwe n'ubuyobozi nta kintu buri kubikoraho hari inzego ariya nta muturage warenganye kandi bigaragara ko ngo biriya bari ukwiyiriza ay'ingona hariya nta muturage warenganye kurengana abaho kurenganurwa urumva tanto yibwe tanto yasijwe ubutaka bwe yashyizwe mu manegeka wa mazuti we ko batukamarayo ukaba ushaka ko abandi baguha uhunyura bite byawe ukamubaza gutyo ariko wowe urafata umuntu ukamushyira kuri radiyo ngo nyinyi akiriza reka twizere ko bano abaturage mugiye kubakemurira ikibazo ariko ko umeze nk'uri gukoma amashyi arakubwira ngo abaturage bari ko mugiye gukemura ikibazo cy'abaturage mufatanyije n'ubuyobozi ibaze kwiriza warize nawe ukamufasha kurira ariko Eric ntibazumva ryari sawa reka dukomeze ikiganiro mugani wa donato ni mwene wabo koko arakubwira ngo abaturage barimo kwiriza mbanda reverence niba uhamagaye gatoya oya wigira ikinyumvishe kubera ko ntabwo ahangaha Eric ntabwo aha waje gukora mediation cyangwa gucinyira inkori umuntu mbanda reverence we ntabwo niba umuntu akubwiye ngo turi kunyumva burete gatoya nimba uhamagaye umuntu akakubwira ngo ibyo byari abaturage bari kumenyeshwa n'ubuyobozi ariko turabimenya uretse gato sinjye kwedite turabimenya nabyo kano Eric uzi ko Eric ameze nka gitifu ari kuvuga ngo si byo materi winjiye ngo twizere ko abaturage bagiye kubona uko bagenda ndahiro singa barasibana sibananitse mba nkubwira ikintu kimwe ndahe uja banza wumve nanjye urahe ubwe arakubwiye ngo yego ngo ariko muratinyuka ngo mugabe abaturage ngo barimo kwiriza
Murabari no kwiriza. Mukabafasha kwiriza. Warangiza nawe ukuvuga ngo barimo kubafasha kwiriza. Ngo twizere ko hari kigiye gukorwa. Urabona se harimo gukorwa iki? Ariko avuze ko inyubako yarahagaze kandi bari kubyigaho. Kubwa se? Yabo ubuyobozi. Ndakubaza kubwa. Niyo mpamvu habaho ubuyobozi. Ariko umuntu atinyuka agafata abaturage akabasuzugura nkana. Katwindira abaturage bari. Ngo abayobozi nabo bakagombye kuza kubirakariye kubamenyesha. Rega uba Ndairo Valence. Yari yo gukoma amashyi. Eh? Yo gukoma amashyi. Nautwa Selemani oya turavugana na Selemani witwa Selemani ubu barakubeshyira turavugana na Selemani ugasuka ndimo ndakurikira ikiganiro cyanyu yego ariko ndagira ngo namwe mushishoze mu mvuga muri kuvukoresha ngewe ndi kukurikije ibyo materine ari kuvuga avuga ko yisobanura ko we yakoze mu kibanza cye ko abaturage ba bubatse ingo zabo bakamarayo ubwabo noneho materine nawe yaza kubaka akubaka akurikije fondasiyo yiwe nge ndibaza neza ko materine ujishoje neza waza gusanga atararengereye abo baturage ahubwo ko hagombye kubaho ubwumvikane niba baramaze kubaka bakubaka mbere batarubaka yego hagombye kuba ubwumvikane noneho kugira ngo materine nawe wenda agire icyo yigomwa kubera ko bamaze kubaka mu butaka bwabo bahamaze ahubwo noneho bakamusaba ubwumvikane bw'uko yabafasha kwabaha inzira kugira ngo atabanaganika cyangwa se nawe rega nibyo avuze kuyibaha ntabwo ari feva uretse gato aho turumvikanye umusaza bagereje bubaka yego noneho akubaka korutire ariko ahereye aho ubutaka bwe bugarukije uri imfura aho urakoze cyane reka ndayire umubwire amagambo makeya wimbwira ureka kugira uretse gato twibwirikije iyo musaza ari cyo gisubiza ahubwo gisubiza cyaza ko hagati ye n'abaturanye be n'ubuyobozi urakoze cyane uri imfura cyane kabisa urakoze Soba ko umusaza afite ubwenge bwinshi ariko ibyo avuze nibyo kandi nabyo materine avuze kamanza ngusobanure ndaje naga ibyo materine avuze iyo umuntu akora ubwubatsi habaho gusiza kibazo cyanyu gusiza rero kubayeho nkurureka kugerwa hafi ngiye hari ahantu nubatse inzira nyikora ibikorwa birangije habaho kumvikana n'abantu muturanye nabo uko bizagenda ikibazo ndetse babanifite ibyo gucumbikemo wagenda ukarya mu gasinzira iyihe kuko communication ari gukorwa n'ubuyobozi wakurikiye ijambo materine yavuze yavuze ngo habayeho gusiza koko hasijwe ninjoro ahubwo ntago ba wenda afite nawe buriya ntago tugira arangaje zimwe oya arangaje amatino no yagabanyije ho uri kubyumva ngiye nkurikiza ukuntu tuvuganye n'ukuntu avugiye hano aravuze ngo abaturage bo bahise bajya mu itangazamakuru batamwegere ngo habeho kureba uko bizagenda ni nama mu abaturage bivuga uko bivuze ariko ntacyo abaturage barimo kwiriza tubwire inkuru twigendere ubu tuvugana tugiye kwerekeza reka dutumije gato reka twizere ko yaba ubuyobozi bwa Muhima n'umujyi wa Kigali bazafatanya bakareba uburyo bano baturage bakongera bakagira uburenganzira ku ngo zabo bakabona n'inzira kuko birashoboka ko buriya ugiye gusiza ikibanza cyane niba ari inzu igeretse bisaba gucukura ukagera hasi niba bavuga ati ngewe nacukuye ubutaka bwanjye ariko nzi uko nzabigenza inzira zikaboneka ariko bitari uru rwego twabonye iriya ngazi nta muntu wayizamukaho buriya ni ku bantu bafite amashuri barabizi urujya n'uruza rw'abantu uteganya inzira ndetse n'iy'abantu bafite ubumuga bashobora kuyaccessingaho bitabangamiye wenda twizere ko iriya ngazi ariyo bacagaho ku buryo bwo kwifashisha kugira ngo n'aka kanya ntibikiriyo kandi ikindi wenda Ndahiro ashobora kuba wenda we ahita yahise agira reaction nibira numvikana buri wese yayigira ariko iyo ibikorwa bigitangira ntabwo uba uzi ko ishushanyo mbonera ariko iyo uvuga ngo ibikorwa bigitangira iri igishushanyo mbonera cyari warakibonye hari ikimanitse hariya ahubwo habanza anasuzumwe nimba hari ibyangombwa bimwemerera buriya baramuhannye uko byagenda kose baramutse bataramuhannye ntabwo uri hano nk'umuvugizi wa guverinoma cyangwa wa materine ariko ntabwo ubuyobozi ntibukora icyo bwakagombye ariko ntabwo ndi hano ngo nshyireho pureshi ubuyobozi ngo bugire icyo bukora ahubwo ntabwo ubuyobozi bugire icyo bukora materine afite icyo agomba gukora n'ubuyobozi bufite icyo agomba gukora interpretation y'icyo yavuze ntabwo bikwiye urumva kunananika abaturage reka twumve umusaza Zakariya katwumve umusaza Zakariya rwose icyumweru cyiza umusaza Zakariya amahoro dushyirira akadomo kuri kino kibazo twigire ku zindi nkuru kuri tari kumwumva icyumweru cyiza kuri twese papi yego usuhuriza abavandimwe yarabasuhuza papi yego
tugendeye ku myubakire y'iki gihe yego ubundi urebye hari kuzaho imyumvire ya kera uje kubaka ntago agendera ku ikosa ryakozwe kera yego bari abantu kuba bataratanze inzira nibwo buyobozi bari bafite niko bubakaga mu kajagari ariko materine waje kubaka mu gihe hagenderwa ku mategeko cyane mwahamagara rero bashinzwe imyubakire mu mujyi wa Kigali bagasobanura icyo kintu uko buri muntu ari kubivuga uko abyumva materine we ntago ari bugendere kuko abakera batasize inzira ahubwo twibaze umuturage wagera kuri materine yamugera hanyuze nicyo kibazo ko n'abantu bakora mu iriya nzu y'intekereza ko batamugeraho rero ibyo byo kuvuga ngo bashaka ubwumvikane byo biragoye ahubwo materine we natanga inzira aho abaturage inzira ariko twe ntabwo turi abanyamategeko mwifashishe abashinzwe imyubakire kuko bemeze nimba bishoboka ko umuntu yakubaka agafunga umuntu uri inyuma ye ntekereza ko iyo autorisation nta n'uwayitanga mushishoza aho ngaho no hari ikibazo ibindi byose mubyirengagize kandi no kuvuga ngo umuturage ajya gushaka materine sinzi inzira yanyuramo ngo amugereho cyane dusesengure ku cyo yavuze ko mbere yo gusiza ubuyobozi aribwo bwari kumenyesha abaturage aho kugira ngo materine yegere abaturage n'ijambo avuze ko abaturage ngo twabakiriye ari biriza kuko abaturage baba barimo kwiza ingona njye ntago nzi imiterere hariya hantu nibyo bijyanye n'uko bagombaga kubaka mbere uko baje gutangira gusiza yego njye icyo mvuga ni inzira asante sana kandi ntago ari inzira batanga umuhanda yego amategeko amakosa bariya bakoze bubakaga mu kajagari ariko uje kubaka bigendeye ku mategeko ntabaha inzira we yubaka ibye keretse niba ashaka gutesha ubutaka bwabo agaciro kugira ngo butabone inzira ateganya kuzabimura nabo byose birashoboka ariko ubwo nabwo byaba bitijwe umurindi na baba enjeniyeri kuko ntabwo ategetswe gushyira abaturage mu manegeka ku bw'inyungu ze enjeniyeri ga ntiwamuvugaho kuko isaha mwese ntawe ufite igishushanyo nta nicyo bamanitse hariya rero kuva nta gishushanyo gihari enjeniyeri mu mwihorere sawa urakoze cyane asante sana twigire iburasirazuba so reka dushimire umusaza zaka ariko urumva ikintu cyitwa deze musaza buryaga reka tube kuri ibi ngibi dushimire cyane umusaza Zakariya reka tumushimire cyane pe mugani nimba barubatse mu buryo uburese ukabyumva akazo kangwa kuko uyu munsi akaba hari igishushanyo mbonera ari muhima babose muri za 70 ari muri bidonville za 60 uyu munsi wa none kuki ashaka kugendera kuri ibyo ngibyo mwifata abaturage ngo mubicire kurwara nk'inda s'il te plaît so reka dutumikire abafatanyabikorwa tugaruke mu kanya uretse kugendaho gatoya kuri iki kibazo ninde wabajeho umujyi wa Kigali kandi uwo mujyi wa Kigali ari ngabo bari bicariye muri Vigo akavuga gitifu ari umuntu wagize ikintu abivugaho ndakubwi umujyi wa Kigali usibye twita bakoze kandi no mu nkuru irimo so Jeff reka dutumikire abafatanyabikorwa tugaruke mu kanya twerekeza mu karere ka Rubavu habo abasigajwe inyuma n'amateka avuga ko rwose ku bijyanye n'amabanga y'urugo ngo bikiri ikibazo gikomeye cyane nibiza no kudukundira turaza guca muri RCS kuri rya tangazo turaza kubihuza n'aba bacungagereza bari bafungiwe Rwamagana mu buryo bw'ibanga rikomeye cyane byajya mu itangazamakuru bikatangira kugenda bihindura isura nitwa Ndahiro Valence Papi Eric Nshimimana turacyari kumwe ndetse na Nikiza Jonathan ikiganiro ni icyanyu muraza kuduhamagara cyangwa se mutange ibitekerezo tube twabasha gusangira ijambo nimucikwe Samsung 250 Samsung ikunda abagiza iba telefone kuri make ukaye Wow! Ese waburi umwe mu batunze Land Cruiser, VWiit, Prado, TXL, RAV4, Maso y'inyana, Vigo, Revo cyangwa izindi ukaba warabuze aho wagurira ibikoresho byo kuzitaka no kuzindura Nouveau model. Ubu muri Keza Shop mu Gatsata niho bibera! Duhamagare kuri 0788 30 63 33 maze dufate imodoka yawe yo mu gihe cyahise tuyigire nshyashya dukoresheje ibikoresho byabugenewe Body kit na
body part, inside kit, dukore na interior design. Urugero, uzane Land Cruiser V8 cyangwa Prado cyangwa se Vigo yakozwe mu 2008. Twazi hindura zikaba nouveau model ya 2021 cyangwa 2022. Izitakwemera guhinduka nazo, turazitaka zikarabagirana ku giciro cyiza. Gutuma ibikoresho Dubai, Japan, India na China, abandi barabiduhariye. Reka mbarangire neza. Keza Shopping mu Gatsata mu cyerekezo muri station ya Gas Oil. Iyo umaze kwinjira muri station neza, witureba iduka rya nyuma rihera ryegeranye na pompe ya petrol rimanitseho majanti n'amatara hanze ryanditseho Keza Show. Duhamagare kuri 0788 63 33 maze isi iguhinduka n'ijuru reba. Keza Shop, twe duhindura imodoka. Hey, naba chike ni vipo tukwa tuyo gojo murikano kagari. Kamera zanyi ni nabaza vila mchachie. Oya rgozi, nindi kuna kumzanya kwa hazina mzuji rgozi. Hey, ukwari mzuji samu nami zizi losha. Hey, akabene nao kashawuti. Fatu mzuri wa fatu yunga anzuro. Nambawari. Ngaje chela kubusu. Hani wabariki. Dore, hani wanyi mfiti nabaza. Njiye kubona, mbala telefone na mamagaye. Imgila kwa hanzaru munu simbo tijipangu chie wanje. Ama sekunda machinu mbindu rii hayo munu. Ndunguru te hanze, mbona vikotukoro gosho rujirigu iwa anje. Nabaza, inaguhamagaye kuri telefone ivuza n'indu ubu niyo tumye mufata nta nimero z'abantu bari guhaye. Fata telefone, fata umujura sha. Wow, fata umujura, fata umujura wazigihe. So nyuma yo gutumikira badutumye turagarutse n'ikiganiro bivugwa mu cyumweru mugezweho ku bufatanye n'abafatanyabikorwa barimo entreprise rwibutso kuri Nyiragarama, barimo kandi uruganda Ingufu Gin Limited muri Rikeri amoko icumi. Twibuka ko gahunda ritunyweresi kandi inzoga atari z'abato. Turi kumwe kandi na Super Fresh idufitiye ikirungo cya Intracofiti cyiza cyane ku bafite ubworozi bw'inkoko. Turi kumwe kandi na Alpha Garage. Alpha Garage ni garage iherereye igikondo inyuma y'isoko, ni inzobere cyane mu bijyanye no kugorora ndetse no gutera amarangi, bakagugira spare part bwo n'ibikoresho byishyirwa inyuma ku modoka, ku mamodokari. Bifuza kujyana imodoka zabo muri Alpha Garage, mubahamagare kuri 0788 52 99 98. Aho ni muri Alpha Garage igikondo. Naho kandi abifuza bijyanye no kuba bahagararira uruganda Ingufu Gin Limited, nabo naza kubaha nimero zo guhagabo zo guhamagaraho. Kuri ubu ngubu ibijyanye no kurangura bamaze kugabanya ibiciro kugira ngo buri muntu wese bibashe kumworohera. Jonathan, aya mahirwe yabyaza umusaruro na ushinge Ricastowa kujye muri cyangwa se mini depot tukuzanire. Eya, nzaba umuntu muzajye muri twa Julien yari ku gisozi mu Kantwari. Ni waduhagara muri Jabana ariko muri Jabana waduhagara rwose ari amazu wujuje mu gitenga. Ndabwo nzahagarira Kigali tete. Aya matungo katajyanwa bira bintu. Sorry ka. Reka dusuze umuntu bita Isa hariya muri Business Halare. Business Halare bagufitiye ibikoresho byose by'ikoranabuhanga. Murabizi? Ndabizi kabisa. Urabona ugiye kwerekeza kwa Makuza ukamanuka gato cyane usa nk'ujya usa nk'urenze hano kwa Makuza. Umanuka gutye mu kuboko kw'iburyo bwawe usa nk'ukomeje umuryango wa mbere ibumoso, wa kabiri naho ngaho uhita ubona handitse ngo Business Harare. Bagufitiye ibikapu byiza byo gutemberana, bagufitiye telefone na accessoire yazo, bagufitiye kandi n'ibindi bikoresho by'ikoranabuhanga no gukopa barakopa. Bahamagara kuri 0788 93 97 95, uvugane na nyiriduka muri Business Harare. Apana business haramu buriya hari ibintu ukora biri ariko biri haramu. Bivuga ko no muri Kigali Tent Tech bakidufitiye ya mahema, abafite imoto Kigali Tent Tech. Nari nimibagiwe rwose. Kigali Tent Tech bagufitiye amahema y'uruhehemure ushobora gukorana urugendo mu gihe ugiye muri voyage gutembera mu birunga, mu maparike atandukanye, bakakugira agahema utwara mu mugongo nk'igikapu ku buryo ugeze muri parike ushobora kukarambura ukaryamamo ufite umutekano. Iwawe mu rugo ukaba waraguze imodoka iguhenze.
ariko ugasanga izuba ryarayibaraguye we utazi gufata neza ikinyabiziga cyawe jya muri Kigali Tente Tech bakukorere Jonathan nako Jeff twereke amahema muri Kigali Tente Tech ndetse n'abafite ibirori bagende muri Kigali Tente Tech babahe amahema imodoka yawe imodoka yawe uyiha gaciro kayo buriya mu basiri munsi gasanga imodoka yawe iza guhinduka umweru ndagira ngo mbwire umuvandimwe mwe ibyo kare nabo batugurira ariko kakawa tuba turi gusoma simeho reka tubwire simeho rwose nazajya muri Kigali Tente Tech wa muhihema ryiza cyane ryo gushyiramo ya Vewiti warayibonye ya Vewiti ntaryo yagiraga se ararigira yagira ngo doko imeze kuriya ntugire ntabwo yagira Vewiti nkiriya gatane shatusha Kigali Tente Tech dore ayo mahema ngayi ukabateye komeza je komeza rwose komeza twereke ibyiza bya Kigali aha aho ngawe ni ntaka gaho aha ngaha ubonye imodoka yawe wayirinzira izuba amenya gaciro kayo urabona nakuntu ziriya modoka zisa neza cyane zimeze nk'inyana zibiri kuba ziri mu mutaka uturuka muri ntabwo waba uvuye muri Alfa Garage bagukoreye imodoka imeze neza cyane ngo bigere kuri uru rwego abafite rero ikibazo cy'imodoka zanga kwaka bafite cyangwa se zaka nabi cyangwa se imodoka zabo ukaba usanga zifite ibibazo bya waya bya harya amatsinga wiring mujye karurumu uyu muvandimwe mwita Zakariya afite igarari riri haruguru yahitwa Merado arabikora neza ya Zakariya niwe wa mbere Zakariya ariko muri Kigali Tente Tech ntabwo ari umuntu wa mbere dushobora gufata kuri kamera ubwoko bwose iyo waba ushaka ibyo ari byose so abafite rero imodoka zifite ibibazo by'amakompyuta cyangwa se imodoka bikaba imwe ibintu byinshi utazi ikibitera agufitiye imashini kabuhariwe aho kwa Zakariya ni karurumo usa nk'ujyajabana ahantu bazi ahitwa kuri Merador na haruguru yaho rero hari garaje ribanza ku muhanda hepfo ntago ariho urarirenga ni haruguru yaho gatoya cyangwa se ukaba wahamagara kuri 07788271200 izo nimero ntizoroshye 07788271200 izo nimero ntago arizo muri Kigali Tente Tech nizo kwa Zakariya izo nizo kwa Zakariya nakubwira ariko izo muri Kigali Tente Tech nazo turazibabwira nazo nta kibazo iziriya ziri hariya nibwira nakubwiraga abafite imodoka zifite ibibazo byo kuba zinywa cyane zifite ibibazo mu makompyuta imodoka yawe irwaye utazi ikibazo irwaye ukaba wajya kuri babakanisha ku muhanda bakubitabwira ibintu twa urumva hita ujya kwa Zakariya rwose bakurebere 07788271200 ubundi imodoka yawe igaruka ari muri Geryo nimara kugaruka muri Geryo ariko wirukanye muri Kigali Tente bagugorera imodoka yawe rero umaze kwiha gaciro kayo ujya muri Kigali Tente Tech cyangwa bakorera Kimisagara munsi y'isoko rya Kimisagara ubahamagare kuri 07788191300 umenye ko rwose aho bita muri Kigali Tente Tech baraduhamagaye simi baraduhamagaye buriya aragira ngo tumubwire muri Kigali Tente Tech bamuhirinde hema dore twaduhema shabajyana mu maparike watubonye turaho ukajyana no muri visite tugiye gusabazisha nta kibazo tugira gute ukajya gusabazisha muri ariko buri ari ku musaza ndamukunda niwe muntu wakoze urugendo ajya gusura abaturage sha abakunzi b'ikiganiro rwose niwe muntu wasohokanye n'abakozi abajyana agenda ibirometero byinshi cyane amareyo n'igi ubutangiye nzagwarira hema ryo muri Kigali kare agahimu gafite ukagera muri nyungu hagakubita muri ni n'imkisi ntabwo isobora kurunguruka ufite iriya hema ukagira n'iriya ntuza iriya baraderi iriya hema bagira amahema nyine y'imvura iguye ugafata amazi wajya wiyogera wibereye aho ngaho amazi ukayafata uriko ukanashyushya akantu gashyushya amazi ubwo rero Kigali banagushyushya so ngaye nguko ni ibintu byiza cyane munyemerere tuve kuri ibi ngibi twerekeze mu karere ka Rubavu harya ibyatangazo rya RCS basinye ryo kwirukana bari abakozi mwari bonye ariko tugiye kubanza ikibazo cya bariya basigaye note yatujyanye twari kujya kuri basigaye ubona bagisaba jisha ni ikibazo gikomeye cyane twaza nimba hari umusoro usigaye kirongorera iwabo uko ka hari n'umuvandimwe na siko asaba hari n'umuvandimwe dushaka gusabira inkunga atuye mu murenge wa Gisozi yimuwe ku bw'impamvu z'ibiza ibihumbi 95 bitangwa na guverinoma barayamwima ubu umugore yarabyaye abana babiri ari kumuhima bari kumwirukana mu nzu n'inzu yagiye gukodesha bari kumwirukana abafite umutima utabara nubwo cyaba 1000
Nimero Jeff aza kuzidukiraho ari. Ntabwo twaza kubiri. Mudufashe rwose. Dushake nimero ya mutarama. Bayishake no kunkuririho. Katumushake iyi nimero. Gitifu umurenge yaratubeshye ngagiye kubikurikirana ngo amafaranga 190 yagombaga guhabwa ya hano. Bigenda birangiye. Twari gukubitaho gakuru kugira ngo kabaje. Uyu munsi ntacyo baramu. Reka twerekeze Rubavu nituva Rubavu tugifite iminota. Turasoma ubutumwa duhite tujya gukusanyiriza uyu muvandimwe inkunga. Eric nawe ya mafaranga twemere muri ya mafaranga nawe aduhe nk'igihumbi cyangwa bibiri. Sha ya mafaranga wasanga narariye ngenyine batwemereye kutujyana Dubai sha murabyanga. So reka dukurikire inkuru tugaruke mu kanya. Ndahiro Valence Papi ni BTM TV ikigano cyo nibivugwa mu cyumweru tunihanganisha Bahati yapfushe se wabo ku munsi w'ejo bari bagiye gushyingura neza kibeho. Turaje mukanya. Nabasigaje inyuma n'amateka batujwe mu murenge mudende w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo bagurwa no kubona uko batira akabariro ngo bitewe n'abasore barungura mu nzu z'ababyeyi babo kugeza ubwo abagabo bane n'abagore babo bahurira mu nzu imwe. Turabangamiwe kubera twese tuteraniye mu nzu imwe. Ariko iyo mu nzu yawe wagana n'umugore wawe nta kibazo mufitanye. Iyo abana baryamye ukabona bafashe agatiro kubera tukiriho abasore bakiri bato iyo ushaka kugana n'umugore wawe. Ushobora kubikora wakumva ko abana baragusanga uri mu ibyo ngibyo ugashobora ukabyihorera. None se abana bakangutse mu birimo si cyo cyakimwaro. Reba nk'ibi bizwi ubwo waryama hariya n'umwana aryamye hariya ntabwo bikinze. Si ukubona wa mugani si cyo kimwaro ku mwana wawe. Ubuntu bigenda nyine wowe nyine ubikora abantu bose bararyamye ntaba. Abantu bose basinze nta muntu n'umwe uri kukumva ukagana n'umugore wawe nyine kuma. Bega mu masaha ya saa moya ntabwo wagirana n'umugore wawe ikibazo cyo kuvanga wenda kuba wanabirangiza ruzungu nta n'uko ubareka bakaryama bose. Bakomeze bavuga ko ngo bitewe n'uko izi nzu zamaze kwangirika umugore n'umugabo babura umwanya wo kwinegura ngo kuko nijoro baba batinya ko abana babumva ku manywa bagatinya ko ngo bababona. Batera akabariro gute se inzu ari imirangara abana bareba iki cyose bareba. Babona ibyo base na ba nyina bari gukora bitewe no guteranira mu nzu imwe gusa ari nta mazu bafite na n'izi ngizi buriya watera akabariro gute ari nkakumanywa bambari nko hanze aha ngaha. Gusa nanone kandi nubwo bavuga ko ngo bagurwa no kuzuza inshingano nk'abashakanye bamwe muri bo bavuga ko ngo maze kubyarira muri ubuzima abana bagera kuri batatu. Maze kubyara gatatu ndi mu nzu ya mama uyu ni mama ariko hano turi abasore. Tura basore 10 na babiri ariko twe benshi na kenshi na amazu tufite turongora mu nzu za ba mama. Haya mazu kureba harimo abagore bane n'abagabo babo babuze amazu. Nyine iyo bakanguze nyine nawe nyine urapowaga mu kamera nk'abaganira nyine ukajijisha. Kugira ngo batanumva nyine ikibazo cy'umugore n'umugabo. Ibakomeza bavuga ko icyifuzo cy'abari ku buyobozi bwafasha maze abadafite icumbi bagafashwa kuribona. Ukuntu twafashwa ni uko batwubakira amazu bamwe bakava mwa nyina tukabona tubona n'ukuntu twakora uwo musara ariko dufite aho tujya kuryama. Naho ubu ngubu turyamye nk'ibyana by'inyoni. Ku murongo wa telefoni BTN TV ganira na Murindangabirike umunyamabanga nshingwabikorwa w'umujyi wa Mudende yatubwiye ko ngo ntacyo badakuronga ubafashwa kubona icumbi ngo gusa bakagorwa no gusanga bafite umuco wo kumva ko bakwibera mu nzu imwe bose hamwe. Niwo muco wabo. Hari n'abo twagiye twubakira ugasanga hari n'abari bakodesherejwe ntabwo ari muri uwo mudugudu gusa na za Bihungwe bariyo benshi. None ugasanga n'abo twubakiye niba hari undi twari twarakodeshereje inzu ku ruhande yabona mugenzi warimutse ugasanga imiryango barakurikiye wa muryango ngo ntabwo bari busigare bonyine. Rero bisaba gukomeza gushyiramo imbaraga mu kubigisha ariko imiterere yabo ni uko iteye kandi tuzakomeza kugerageza kubahindura nubwo bigoye ariko turabikora. Mu bindi bivugwa n'abaturage ngo ni uko umuterankunga ukomeye afite ari leta ariyo ribita uko bwije n'uko bukeye bakavuga ko bizeye kuzafashwa mu buryo butandukanye. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Abaturage bafite agahinda ko gusa bazishyura. Ariko reka nkubwire Jonathan, hari ikintu dukora. Harya ngo izi nzu zubatswe nande? Uretse gatoya, uretse kumenya aho zubakiwe. Nyine zubatswe nande? Ni leta. Aba bana se babyariwe muri izi nzu barashaka ko nabo leta bubakira. Ibi ngibi nibyo nkubwira ngo abaturage hari ukuntu abaturage bamenyereye kurerwa abajeyi. Urabyumva? Wabibonye nawe?
ugasanga umubakiye inzu ejo ikavirwa yarangiza akakubwira ngo muze murebe zanzu zanyu ziravirwa none se reka nkubaze harya uriya muyobozi ngo yitwa nde ariko zigusaba zishumeze nkuri kwiba uri iwawe reka nkwereke ubu ntihariho abasore dufite hano hanze batabi iwabo bakodesha biterwa n'akazi bakora akazi k'igikarani bakora akazi ko guhonda amabuye amakonkasi itone guha amakuru utari ufite urabona abantu bimuha ariko usibye ko n'izi nzu itone se imaze ngo ko n'izi nzu mbona zigiye kuzagwa itone imaze ngo amakuru wabyaye abana bane bose bararumiramo hari umva se mbaha amakuru mutari mufite urabona abantu bimukiye busanza babaye inzu y'icyumba kimwe na saro umugabo umwe yarantwaye umumotari arambwira ati buriya nsigaye nshaka kujya gutera akabariro nkajyana umugore wanjye muri roye umugore we buriya gutera akabariro ni ibintu bisaba kuba utuje twese turabizi turabagabo bisaba gutuza ariko ahangaho bitandukanye na kese yo mu busanza ariko ibaze kuri gutera akabariro umwana bakaza kurunguruka akavuga ati dore ibyo barimo hariya wabonye ibintu bari niyo mpamvu bagiye kubaka zajabana ndetse ahamagara karitsiye ese nigize ntura ahantu y'icyumba kimwe yenye gusaba none wowe ufite amafaranga uri tu ubundi hari ikintu kibaho kinakomeye cyane abantu bagomba no kubanza kwikura mu mitwe abantu nibareke kumva ko bagomba kuzanirwa abajeyi abantu ndetse leta nk'uko yacurukije abantu ku bijyanye no kubishyura amafaranga ngo ya transport niba acurutse kuri buri kintu cyose buri muntu wese ashishikarizwe gukora ariko ni leta yabizanye ntuzi ko ishaka gufasha abaturage ubu koko nka giti ivuga ngo abantu bazabuta niko giti hari ubutaka uzi mwateguye muzajyanamo abo basore ariko hambere habagaho imiganda bari abantu bagombye kugenda bakashyiramo icyumba reka nisuhurize abavandimwe badukurikiye bari Nyagatovu bakabashyiramo icyumba bakajya basaba zishyira donata we hari abantu badukurikiye bari Nyagatovu hano za Remera na Kimironko uwitwa Jeanne aramwe ngo usuhuze Jeanne Keve Felix Mudenge Mudenge ndamuzi we uramuzi nyine nguzigeze ngo uzi cyane nisha uya ni Mudenge Jeanne usimuzi ba Jeanne nzi ni benshi reka dusuhuze n'umunyamakuru mugenzi wacu Abubakar Mukara bamwita DJ Adams DJ Adams buriya yitwa Abubakar azi ikinyarwanda wa nawe unyazi kubabwiza inani na rimwe Abubakar Mukara twarakoranye muri City Radio wenda ndamushimira cyane yambwiye ko abantu ngo yagize uruhare mu kunyigisha bya bintu byo kuvangavanga imiziki bya bintu byo gukora bya bindi kuri Nectar buriya niwe wabinyigishije DJ Adams akunda umuziki cyane kandi nabonye n'umuziki awushyiramo imbaraga akavuga ati dore umuntu wakopeye umuziki reka tubumvishe indirimbo yakopeyeho ibyo gushishura babivuyeho aha Papi reka twivere kuri inkuru tujye gushaka amafaranga y'umugabo ntago nava kuri ibi bintu nagize icyo nsaba leta abasaba zisha muntu ariko akuri hejuru nimureke ubundi bajyaga baca umugani ndeka no kuwuca hatagira abantu baza kunyikoma bacaga umugani uvuga ngo iki ngo wubakira Samusure ntakishingira imirizo yawe ugize ubwoba aho wabera urumva ngo niwubakira Samusure ntukishinge imirizo yawe buryo umurizo Samusure ufite ukuntu iwugenze niyo mpamvu abanyarwanda bawuciye ngo Samusure buriya uko wayubakira ko zipfa kuwikwirwamo ngo umurizo irawuhe ibintu none rero uru rubyiruko nimubona ko kino kibazo ari ikibazo gikomeye cyane kuba barimo kubana na ba se na ba nyina mukavuga ko mugiye kubakira muzaba umubareze bajeyi ariko se nta maboko bafite wa mugani wakagombye kumenya ko ugomba gukora akazi karahari nubwo akazi gahari mu byiciro bitandukanye hari abinura imicanga hari abahonda konkasi hari ababyuka bakajya guhingira umuturage hari ababyuka bakajya gukora ikiyede aho ngaho ukamenya no kwizigamira ukavuga ngo ndi umusore nkeneye gushaka umugore wijya gushakira mu kirambi kwa nyoko hari inkuru nabonye kuri ya televiziyo ariko njye hari ikintu nibaza ibikanyobera ko nimugoroba ari inkuru nabonye kuri televiziyo y'icyatsi kibisi wasaba zishyiza mu kiraro ni nko mu kiraro u Rwanda rwacu sureba ibi bintu hari n'ibikorwa natwe tukabona abanyamakuru twatije umurindi kibi gukorera bya bintu ku karubanda hari itegeko biguha arasi ni ku karubanda ko babuze uko bagira uzajye kwa bonko urebe ko saa munani saa ngahe z'amanywa ku muhanda ku kinamba z'ibyo bazisha mu ku muhanda buri gucya ku kinamba hepfo n'akataraza muzi ahubwo urubyiruko dufite rumeze nk'urufite igihe mu maso urusaba murimo gusabira ngo rwubakirwe ngo rukore abagore rumeze nk'urufite igihe mu maso uvuga ngo i Kigali reka nyimbabwiza ukuri i Kigali niburayi mwirukangira nimushoze reka nkubaze wenda reka nubwo wagize umugisha ukaba umugwiza atunga
wavuye iwanyu utandukana no kuba iwanyu kwijajabi Sarinda kabiri rero akawuzishana na nyima maparafini na mazutu na bitu byatari hari umukire tuziranye wicurizaga mazutu mu birere ku myaka y'icumi iri ashabi ariko ufite ishuri ryigi wararyamira rirota ngewe se wararirose ibintu barabikorera bangu tiwumva se ari wabyuka ugasanga inzu yishyize dufite abana bashaka dufite urubyiruko rushaka kubyuka rwoza akarenge dudashaka gukora nari karuruma nimugoroba harandi kwishyura amafaranga none ahanga hari abakobwa bafite inzara zimeze gutya nk'izashamuroba bari kuvuga ati turanywa byeri eshanu turanywa mwakoze iki sitakufiri ngo barameze gute bameze gutya inzara bazigize nk'izintu n'ubwo urubyiruko dufite aho ngaha ibindi byambaye amapataro yacitse byaregeje reka ninkwereka ariko si ibi ni ibiki koko urubyiruko ahubwo leta nidufashe muvane amaboko mu mufuka uru rubyiruko rudashaka gukora mushaka aho mujyana urukorerwa amahugurwa muruhe ibishanga bahinge Ndairo Valensi ntabwo wabonye kwaza kare y'abakobwa biga ibya mekaniki n'abagisebe kubangana nimba umwana w'umukobwa ku myaka 17 yabasubira atakajya kwiga gukanisha mba nkubwire wo kumukuza akomeza woza karenge ngo ukeneye kujya ibyo hawe uzatunga nkuru yuki umubyeyi yabwiraga umwana muratunga ni nyonko muratungwa ni nyonko yuki uzatunga ni nyonko yuki yewe ni ibiki ko sambu mfite inka ibintu ni bibiri ndaguha ingarane ebyiri uhingemo amateke ahandi uhingemo imboga ahandi uhingemo intoryi uguhishe ugura urukwavu ugura ihene ugura inka ushaka amasambu uzane umugore utunge ariko mu mujyi wa Kigali igihugu cyose kimaze guhinduka umujyi uracyukiruka nkanga ujye gushaka ibitunga umuryango cyangwa ibyo kurya rimwe na rimwe n'ibiguhaza wowe n'umuryango ntibiboneke urarisabagira kwituhuriza Mashyengo ndetse na Eric ati mugire icyumweru cyiza reka dusuhuze n'umuryango wa Muhirwa aragira ati mbabaye na Mr. Tonto ari gusuhuza mu gihe ababyeyi batazita guha uburere abana babo babigisha gukora ukumva ko nujya kwiga amashuri bizabirangiye nta muntu uzakujyana muri business yiwe umeze nk'umuntu utazi cyo gukora iri twe gutinda tujye gufasha none uyu mukobwa reka tuve kuri ibi ngibi icyo nasaba tu icyo nasaba ubuyobozi yabwa akarere ka Rubavu ndetse n'abandi bari mu nzego bwite za leta mudukurikiye uru rubyiruko ni mu rushashikarize gukora barete kurera amaboko kandi n'ababyeyi babo bareke kubashyira mu birambi byanyu iminota itandatu isigaye reka tubyaze umusaruro turebe bagenzi bacu uburyo twafasha uyu muntu wa mugore we yabazwe ariko muhima bakamwirukana mu nzu bakagera gute Jeff twigendere gatoya hari inkuru ihari reka tujye ku gisozi dukusanyirize muvandimwe inkunga ikibazo cy'igiteye gutya uyu muturage yitwa Ndagijimana Evariste ni umwe mu basenyewe muri gahunda yo gukura abaturage mu manegeka mu rwego rwo kwirinda ibiza ariko bagenda babaha amafaranga angana n'90,000 azabafasha mu bijyanye no gukodesha aho bagiye kwimukira uyu Evariste yari agiye gukora mitasiyo y'ubutaka yari amaze iminsi aguze ariko ubuyobozi bumubwira ko nabona ibyangombwa by'ubutaka aribwo bazamuhaye amafaranga ibipapuro amaze kubibona ngo yagiye ku murenge agira ngo bamuhaye amafaranga angana n'90,000 ariko kugeza neza isaha ngo nayo baramuha uko bigarukaho ikibazo ufite ni akarengane nakorewe n'umurenge wa Gisozi njye narasenyewe ndi umwe mu bantu basenyewe mfite icyango ndi gukoresha mitasiyo y'icyangombwa cy'ubutaka bakajya bancuragiza ngo ninjye gushaka icyangombwa cy'ubutaka inze bampa amafaranga yanjye 90,000 uwo umuntu wari ushinzwe iyo dosiye nayigejejeho ni ushinzwe ibibazo by'abaturage ku murenge ndagenda ngeza kuri kontabure ushinzwe gutanga amafaranga akambwira ati icyo kibazo si wowe wenyine ugifite n'abandi mugifatanyije turabizi uzajya arangiza kubona icyangombwa cye azageza tumuha amafaranga mbyirukamo umaze kubona icyangombwa ku itariki 12 z'ukwa kabiri subiyeyo barambwira ngo gitifu yagiye muri konjingo izamara ukwezi n'igice ubwo hahise hakurikiramo icyunamo ndavuga ati nzajyayo nyuma yacyo nongeye kujyayo ndeba uwo bita Jyumo ushinzwe ibibazo by'abaturage arambwira ati se amafaranga wowe uragira ngo ku mafaranga yanjye genda kubonabura guha amafaranga kubonabura nagerayo akambwira ngo amafaranga yawe nkavuga ko muri sisitemu ndimo ko nabaruwe simpabwa amafaranga kandi mu bantu batubaruye nawe urimo icyangombwa mwanumye ko nkizanye bimeze bite kubonabura amafaranga akayanye aha kandi akomeza Turashyiraho nimero ye kugira ngo tugire ikibazo cy'uyu muvandimwe rero uko giteye yabuze ayaciye n'ayamire
babimura nta cyangwa cy'ubutaka kigaragaza ko ariwe yaratuye ibyo bibazo byumva batigenda ushaka icyemeza ko ahari wawe yaje kubibona kugeza uyu munsi wa none 90 abandi bahawe ntiyayabonye agowe nuko yaje kwibarukane n'umugisha si ukugorwa ariko agowe nuko yabuze ubwishyu bwo kwishyura ibitaro yabuze ubwishyu bwo kwishyura ikode yabuze n'agafuko kuhembura umubyeyi ngurira abantu umutima utabara Jeff na dukire nimero abafite umutima wo gufasha bamwita Ndagijimana Evariste Ndagijimana telefone niyo ngiyo nimufite umutima utabara 0789 76 784 nimba utagiye gusenga utatuye kubita 1000 cyangwa kubita 1600 oya nubwo wagiye gusenga yera kurerika kubitaho hariya kanda kanyenyeri kabisa nawe yigira ikintu nange ndakanda kanyenyeri kuko byanga bikunda nabandi mudukurikiye mu kandi akanyenyeri ndagije imana atubwira nimba hari ikintu yabashe kubona agurire umubyeyi imifupa ngiri hari ni 0786 97 74 94 kane bitye nalo alo ngo bari kubivuga wowe kanda kanyenyeri nimba ushaka gufasha mujye mutubwira muradukunda 0789 67 09 04 iyo ni nimero yandagije imana Evariste nimba kugira ngo aze guhembura umubyeyi we nawe amugurire agasombe ashyiremo imifupa umubyeyi nazo nimero zimwe imubaruyeho nimubaruyeho kabisa bamaze gukanda kanyenyeri nge nabisoje bitye nalo alo yego gabanya televiziyo cyangwa uyihunge ndangu yo ari mwara diambira turamwe turafasha umuntu bitye nalo yego yego kimaga mwahimara kero umuntu wase oya sibyo turiho bitye nalo alo aba rusinzi byabo bari kwimva kuri televiziyo kanda kanyenyeri ibyo by'umuryango twabivuye ibyo byarimo kuvuga ibyo kwa materine nibyo koko buriya hari ukuntu ngo bitye nalo papi reka kuvanga amasaka n'amasakaramentu twabanze ushakira uyu muvandimwe inkunga agasukari bitye nalo ufite igiceri cy'ijana cyonyine alo dukugire gutya alo 0789 67 09 04 urashaka guhamagara udashaka gufasha kanda kanyenyeri nyine nimero ngiriye bitye nalo alo yego yego so kuri uyu munsi haba turi mu cyumweru cyahariwe wo kwizihiza umunsi mukuru wahariwe abaforomo n'ababyaza ni umunsi usanze abakozi akazi bavuga ko bugarijwe n'uruhuri rw'ibibazo bitandukanye abakozi bakiri bake ni ikibazo cyagaragajwe n'urugaga rw'abaforomo n'ababyaza RNMU cyane Mr. Tonta ariko muraburanye ugira ngo nitwagende muraburanye kabisa bitye nalo yego kanda kanyenyeri ufashe uriya muvandimwe ibyigano byo bihoraho kabisa kanda kanyenyeri papi duhamagara Ndagijimana Evariste mubaze uburyo cyameze maze twigendere oya tuzakora follow up ku nkuru ye so reka twifurize icyumweru cyiza ndetse n'ibihe byiza abaforomokazi n'ababyaza yego kuko hari umuforomokazi muziranye batandukanye barimo kwizihiza umunsi ingaruka mwaka wahariwe abaforomo n'ababyaza kabisa mu karere ka Nyarugenge byabereye hano ku bitaro bya Muhima hari mu karere ka Gicumbi ariko Imana ki kudutegurira inkuru na Germain ndagukunda muzabigarukaho cyane mu buryo bwimbitse ku munsi w'ejo ariko mbere yuko dusoza reka dushishikariza abantu kugira umutima wo gufasha buriya nubwo twicaye kuri izi mikoro nta wamenya ejo haca ari ahahe kandi ngo buriya gutanga bigeze bizana umugisha kurenza kwakira uyu Ndagije Imana Evariste abashyizeho televiziyo kano kanya nabivuze ari mu bimuwe mu gace gafatwa nk'amanegeka cyangwa kashyira ubuzima bwabo mu kaga gisozi ibihumbi 90 byari birimo guhabwa abatuye ntago yigeze yabona
kuko atarafite ibyangombwa aha biboneye yakomeje gusiragizwa n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gisozi. Amakuru twaje kumenya tudafitiye gihamya nuko amafaranga Ndagijimana yariwe kandi umwe mu bakozi b'umurenge yarariwe kuko baramubwiye kujya gushaka ibyangombwa. Umugore we yarabyaye mu bitaro bya Muhima. Hari n'indi nkuru ndi gukora Muhima y'umubyeyi wabyaye abana batatu. Akodesha baramwirukanye. Ubu umubyeyi avuye mu kwa muganga n'impinja ze ntafite aho ari buberekeze. Ubwo rero nimba ufite umutima utabara kanda akanyenyeri mugurira agasukari buriya ababyeyi murabyumva. Umubyeyi utabonye igikoma ngo yonse ntabone isombe abana bashobora guhita bisanga mu mutuku. Nimugire umutima ufasha rero, mugire icyo mufasha kuri 0789 76 09 04. Subiramo neza witonze. 0789 67 09 04. Ngo rero yibike nimana n'icyo ufite none ahangaha ukanda akanyenyeri kugira papi nawe ukanda akanyenyeri. Nagakanze. So, reka tubashimire cyane abo twabanye mu kiganiro ibivugwa mu cyumweru kuri uyu munsi. Dushimire cyane batanze ibitekerezo byanyu. Dushimire cyane ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali mu buryo barimo kwitwara mu kibazo cyo kwa materine kugira ngo abaturage babashe kurenganurwa. Dushimire abaduhamagaye n'abaduhaye ibitekerezo byanyu. Reka dushimire abafatanyabikorwa cyane ubuyobozi bwa Kigali Tente Tech, ubuyobozi bwa Alpha Garage ndetse na Entreprise Rwibutso kuri Nyirangarama ndetse na Super Fresh ufatanye n'ikirungo Intracofit. Reka mbabwire ngo mukomeze muryoherwe na gahunda za BTN TV. Ikiganiro bivugwa mu cyumweru cyo tuzasubira ku wa gatatu nk'uko bisanzwe. Muhahe kandi muronke. Uwiteka mugenga wa byose akomeze kubareba icyoroshye. Ciao.